ni mwubahe imana muyihimbaze ibazo mukizado ibazo witeka muramye yaramye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko turakuramya uwiteka mana nzima dukwiye gukoresha impano zacu turamye waremye byose yewe Mundirimbo mu mivugo kwandika ibitabo ndetse no gushyira mu ngiro ibyo tuvuga Ntuzacikwe n'ikiganiro impano no kuramya kuri radijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 no kuri application ya TuneIn ijwi ry'ibyiringiro 106.4 FM Sosa kakakawa kumusa kikare Ukuri kira nchigani sho Ima na Baba makorani awandike bitabo basoma bibiliya abafite impano imwe zitandukanye imwe mwese abafite impano zitandukanye muze tuzikoreshe mu ijwi ry'ibyiringiro maze tubwire abantu ko Yesu Kristo azaza bamwitegure ngo ayikaze mu kiganiro impano no kuramya uri kumwe nange Celestin Habimana mukanya mugenzi wacu Valence Imana nawe yaraza kuba tugeraho tubane mu byiza twaguteguriye kuri uyu mugoro ibyo byiza twaguteguriye ni ibihe reka nze mbikuvire imuzi Kigali korara babimuzi yo kumuhima ifite igitaramo gikomeye cyo kwishimira imyaka 25 imaze mwivuga butumwa ni igitaramo bise yaraduhetse kizaba tariki ya 9 z'ukwagatatu 2024 ni ku isabato kikazabera kuri Kigali Bilingual Church turaza kubakira badusobanurire byinshi birebana n'iki gitaramo bise yaraduhetse mu myaka 25 bamaze mu karere ka Muhanga muri field yo hagati mu Rwanda urugendo bagombaga kugirira i Burundi ntirwakunze bari gutegura ivuna mu meshi kugana Yesu Family kwa yayo kwitorero ry'abadivantiste munsi wa karindwi rya Gahogo mu ntara ivuga butumwa gitarama izanya amashusho y'indirimbo Yosia biteye by'indirimbo nizo gahunda zindi zose baraza kuzidusobanurira i Kigali n'ubundi amaru ya kwaya korari ibarizwa ku itorero rya Karembure mu ntara ivuga butumwa ya Gikondo yakoze igitaramo cyo gukusanya inkunga yo kubaka urusengero rwa Karembure igitaramo cyagenze gute uraza kubyumva dukiri i Kigali korari umuryango w'abungeri yo ku itorero ry'abadivantiste munsi wa karindwi rya Gisozi mu ntara ivuga butumwa ya Muhima mu mashusho y'indirimbo zaburi yo gushima ngo bafite n'ibindi bari guteganya imbere vuba aha birimo igitaramo cyo gushima Imana birimo kubabagira abo baremera ndetse n'ibindi bari gutegura tubaza kuba tubyumva mu karere ka Kirehe muri Firidi y'Amajyepfo y'Iburasirazuba bw'u Rwanda tumusange kwaya yo kwitorero rya Butezi mu ntara ivuga butumwa ya Rukira yamuritse indirimbo z'amajwi uyu munsi tariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatatu 2024 turaza kumva icyo batangaza ku migendekere y'igitaramo cyabo cy'uyu munsi mu karere ka Ruhango n'ubundi muri Central Rwanda Field Korali Ingabo za Yesu yo kwitorero rya Bukomero umuntu arivuga ubutumwa by'Imana yishimiye umusaruro w'abantu 16 babatijwe mu ivuna yafatanyije n'itorero gukora ivuna ryagenze gute kandi ngo bakomereje kuki ntucikwe i Kigali turakira muri studio cyangwa se twamaze no kumwakira live umuririmbyi akaba n'umuhanzi Valence Mugabo atuganiriza ku ndirimbo nshya yakoze indirimbo yiswe Umudendezo yamaze no kugera muri studio mukanya turaza kumwakira i Nyagatare twaganiriye n'umuririmbyi Manirumva Jean Bosco
mu ndirimbo yahimbye yayita amateka ya korari urugero korari yanabarijwemo amakuru kuri we bimeze gute araza kuba bidusobanurira Kigali nubundi kandi korari abategereje ku nteko ya Muganza umuntu arivuga utumwa kimisagara muri kwitororo inteko ya Muganza itororo rya kimisagara intare ivuga utumwa ya Mont Kigali inayo ya murite umuzingo w'indirimbo z'amajwi witwa abadasanzwe indirimbo sheshatu ubwo zindi sheshatu zirenga umuzingo we buzuye birumvikana turaza kubyumva mu kiganiro bagiranye na Onesoro ya duseneye umuyobozi wa radio ijwi ry'ibyiringiro dufite n'insanganyamatsiko turungura na ibitekerezo ndetse abinkwakuzi batangiye gutanga ibitekerezo binyuze ku buryo bwa Facebook nawe wabikora kuri page yacu ya Facebook ijwi ry'ibyiringiro radio FM 106.6 n'ibice bine maze ibintu bikagenda neza kugira korari ku mutima ukumva kuri mu murimo w'Imana ndifuza ko umfasha tukaganiriza umuririmbyi ubibamo nk'ubutembere akumva ni ibintu biraho ni ibintu byo kugira ngo wenda yiruhukire mu mutwe ni ibintu byo kugira ngo atembere ni ibintu byo kugira ngo aririmbe yumve ko afite ijwi ryiza ariko ntiyumve uremere bwabyo ntiyumve inshingano kufite ntiyumve indangagaciro zikuriye kuba zimuranga nk'umuntu uri mu murimo w'ivugabutumwa ku buryo bukomeye cyane we mbega akabifata nk'ubutembere akabifata orger mu gifaransa niko bavuga nk'ibintu byoroheje cyangwa nyamara mu byukuri atari ko byo ushobora kandi kureba indirimbo zabo tugiye kuganira ndetse n'izindi zasohotse muri kino cyumweru urareba indirimbo umudendezo ni ya Mugabo Valence uyirebe turi kumwe muri studio za radio ijwi ry'ibyiringiro ni umugabo ufite ubumuga bwo kutabona ariko kandi ngo arashima Imana turaza kubyumva mu buryo bwagutse cyane ko twamutumiye indirimbo Yosiani ya kugana his family kwa yakwitoro rya Advance mu wa 7 rya gahogo mu ntare bwa butumwa ya gitarama uyirebe umenye byinshi bavuga kuri uyu Yosiani baramuvuga wiki indirimbo kandi zaburi yo gushima indirimbo yakorara umuryango w'abungeri yo ku gisozi indirimbo kwihangana indirimbo yakorara ababimbuzi yo kumuhima ifite igitaramo ku isabato kuri Kigali Bayiringo Church urareba kandi indirimbo amateka yakorara urugero ni indirimbo ya Mani irumva Jean Bosco ibintu biragenda neza hari izindi kandi zasohotse muri kino cyumweru ushobora kureba twagwa links zayo unyuze kuri page ya Facebook hari indirimbo igihugu ni ya New City Family kwa yayo kwitoro rya Ruhanga mu ntara ivuga butumwa Ruhanga hari ya Mukinigi indirimbo urukundo yakorara abavuga butumwa yo kwitoro rya Gikaya mu ntara ivuga butumwa ya Kayonza ushobora kureba indirimbo yabo twayigusangije ushobora kureba indirimbo Mariani ya Global Mission korari yo kwitororo rya Mama mu ntara ivuga butumwa ya Mont Kigali ushobora kuyireba maze kandi iyo umaze kureba izi ndirimbo ni ingenzi cyane ko uhita kuri ibi bikurikira ukanda subscribe bituma igihe indi ndirimbo bazakora ubasha kuyibona byihuse cyane atari ngombwa ngo tube twamaze kubikubwira no kuri radio ka wadutanga no kuyibona ukanda like bituma inshuti zawe zitandukanye zibasha koroherwa no kubona vuba iyo ndirimbo igihe bagifungura YouTube channel ndetse kandi share za nshuti zawe ushobora kubagezaho za ndirimbo in box umwandikiye direct cyangwa se ugashyira no ku rukuta rwawe abagukurikira bakazireba comment ni ingenzi ni ibitekerezo byubaka ajya bigatuma umuntu amenya ibindi mukeneye ko yakora nibyo yakosora ibintu bikagenda neza iyo nkunga ni ingenzi rero muri uyu murimo kugira ngo dukomeze dushyigikire aba bana b'Imana Imana yahaye Imana idasanzwe yo kuririmba bakaririmbira umuremyi wacu bamamaza urukundo ndetse no gukomera kwe mukunzi wa radio ijwi ry'ibyiringiro reka tugendane turagendana mu zihenzira kuri telefone 0783 17 66 97 kuri 0778 6 82 6 66 kandi turagendana kuri WhatsApp na SMS kuri 0785 2 5 9 8 page yacu ya Facebook nkuko namaze kuyikubwira ndayigusubiriramo ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 waba twumvira kuri FM 106.4 nyine waba twumvira kuri FM 102.2 waba twumvira kuri application ya TuneIn aho twumvira hose uhabwa umugisha n'uwiteka kubwo gufata umwanya wawe ukatwumva kandi kutwumva uri wenyine si byiza ahubwo jya kumwe n'umuryango wawe maze ubabwire uti muze dufatanye twumve ikiganiro impano no kuramya twumve abana b'Imana ukuntu bayiramya mu majwi yabahaye ngo bibeze gute reka mukunzi wa radio ijwi ry'ibyiringiro mpite nza direct muri studio turi kumwe na Valence Mugabo
aririmba ati umudendezi. Reka tubanze twumve uko indirimbo imeze mukanya yamwakira. YouTube channel ye yitwa Mugabo Valence ndabone ndirimbo imaze kurebwa n'abantu 167 mu gihe cy'amasaha 20 imaze kuri YouTube channel hanyuma kandi aba subscribers 24 bigaragara ko kiri YouTube nshyashya ubwo rero uyu munsi aravuze ati YouTube mbese turareba y'indirimbo gusa cyangwa hari izindi turaza kubyumva byose turi kumwe nawe muri studio za radio ijwi ry'ibyiringiro Valence Mugabo ikaze muri studio za Radio Ijwiry'Ibyiringiro. Murakoze cyane Celeste. Namakuru ki? Makuru ni meza twishimiye kuba namwe muri uyu mugoroba Imana iba umugisha cyane. Amen. Nawe Imana iguhe umugisha. Murakoze. Ye, reka tubanze tumenye ngo Valence Mugabo ndi kujya kwikanga nyagiye kuvuga Valence w'Imana. Yose bihurira hamwe. Valence Mugabo turi kumwe muri studio tumaze kusogongera ku ndirimbo gato abinkwakozi bageze kuri YouTube batangiye kubona ubundi ninde mu buryo bubiri mu buzima busanzwe ibiri ngombwa ndetse kandi no mu muziki Valence Mugabo n'umugabo wubatse ufite umugore n'abana batatu n'umugabo kandi ufite ubumuga bwo kutabona kamfashe mfite amezi 6 umva mu buzima bwanjye nyine mfite ubwo bumuga uvuga ngo nta kintu uzi wigeze ubona reka ntacyo nta kintu uzi ngo wabonye ngo kimeze gutya na gutya uya urumva umwana w'amezi 6 nta kintu akubwiye ngo ari kintu yigeze abona yabakubiye ntacyo ndagira ngo abantu babyumve neza ntacyo yego ariko byamaze kugenda gutyo Valence Mugabo naje kwisanga ntabona kandi tuvuka nababona ariko nagize amahirwe cyane ngira umubyeyi w'umumama anshishikariza kubyakira hagati wikunde wumve kuri umuntu w'agaciro wumve kuri umuntu unaruta abana banjye bose ndagukunda nubwo anshishikariza kwikunda no kwiha agaciro Valence Mugabo rero uhereye kuri izo ndangagaciro za mama ntangira kwiha agaciro mba Valence Mugabo nyine wikunda ukunda uriya hari ikintu ubona utahindura ukagikunda kunda ubumuga bwe wumva ameze nk'abandi burya iyo umaze kumva ko ufite umugabo utabona ukabyakira wumva umeze nk'abandi ukiyakira ukamugutse niko Imana yagennye ugasika ukanezerwa ibintu bikagenda neza ubwo rero nubwo buzima bwanjye nabayeho ntabona nza kuzana umugore turabyarana ni ibintu birebire mfite abana 3 abakobwa 2 n'umuhungu umwe umukobwa umwe afite imyaka 16 yiga mu wa 16 yiga mu 4 secondaire undi mwana umuhungu dufite afite imyaka 12 yiga mu wa 1 secondaire undi mukobwa twabyaye amaze ukwezi na abana dufite ariko igikoma nawe urabibona ariko
Nuki ya tari televizi. Nuki, abantu bareba YouTube barakureba, baravuga ati basi. Ubundi umuntu ukureje hano kuri YouTube. Ayo no mukire kabisa muri Kigali. Oya ndumukire mukire. Serete ndumuki. Nibyo. None Valence uti nagize ikibazo cyo kutabona ku mezi atandatu yanjye. Utekane ndabyakira vare ngo ntagi agatima kajya kaza kwakitonganyiriza imana teko man kuki ibintu wabinkoze kweri abandi bose benshi tuziranye babona hanyuma ngiye ukamba ibi ngibi ntagi ako gatima kajya kaza hari giye byigeze kuba mhm hari giye umuntu yagezemo acyajya bitekereza ariko burya ijambo ry'imana ni ryiza iyo ubaye mu mana ukayibamo neza nayika kubamo ikwibagiza ibyo bintu ubundi nge mu buzima bwanje mama yakuza nkundisha imana avuga ati ndukunda imana izaje kwibagiza ibyo byose ndakumenyesha ko natangiye kuvuga ubutumwa mfite imyaka 12 amen ntangira kuvugira imana noneho nkunda gusoma ijambo ry'Imana cyangwa akunda kuryumva yumva ijambo ry'Imana cyane rero rikwibagiza ibibazo byose ndu umwana niho nigeze kubitekereza ariko njya kwiga igatagara ndu umwana ahubwo niho nabitekerezaga cyane kuki abo tuvukana babona nge nkaba ntariba ariko noneho ikintu cyanshimishije buriya nageze igata nafite mukuru wanjye wabaga hano i Kigali n'umuntu ukomeye arankunda noneho akajya mbwira ati uri umuntu w'umugabo uzavamo umuntu mwiza cyane uzavamo umugabo w'igitangaza akajya amotisa noneho anjyana ku ishuri igatagara ngezeyo sanga narinzi ko ari njye utabona ku isi ngenyine ngezeyo sanga hari abakobwa batabona hari abasore batabona hari abana batabona wabona barahuye na ba Pimake nabo iyi twese twahuriyeho ba Pimake ba Twizere Jean Pierre yego nagezeho mbasangayo epimaka aza kunsangayo nawe mu gihe gito cyane n'abandi benshi ndavuga niwe narinzi ko ari njye utabona ngenyine none ngize amahirwe mbonye n'abandi ibyishimo byanjye byatangiye ubwo nta kindi kintu cyongeye kubihungabanya kuko narinzi ko ari njye ngenyine nkasangayo abandi ntangira kwishima ndavuga nta kibazo ko atari njye ngenyine kutabona ni ibintu bisanzwe nk'ikintu ujye utekereza wumva ufite amatsiko kuko nitugera mu ijuru abatabona bazabona kintu uvuga uti iki umva iki kintu umva bega cyaba cyambere kukibona mbere y'ibindi byose mwese rese nkunda umugore wanjye amen umugore wanjye yitwa Mugabo Dusenge Apolline ego ndamukunda kuko impamvu mukunda twanyuranye mu bintu byinshi rese burya kubwira umuntu ubona wowe utabona tinda gushaka kavuga ati izina ry'Imana rihimbazwe amen ubu ndashobora kuvuga ati sumu utabona tuzabaho duke ntabwo atekereje ku bintu nk'ibyo iyo jambo yambwiye ati Yesu wi numvaga disi nshaka kwibanira n'umuntu utabona none Imana iramumpaye ngaho rero birashimishije numva rero ningera mwiza wumva rero nshaka kuzamubona numva nshaka kuzamubona abona abana banjye mfite umukobwa mukuru yitwa Mugabo Teta itwita Horarene Honnête Charmante Mugabo Teta itwita Horarene Honnête Charmante ayo mazina azajya mu indangamuntu ajya mu nkunda cyane yarakuzi abona papa watabona urukundo rwose arunshyiraho iyo ari mu rugo abakwiye ari ku ishuri ariko n'igihe cyose yabaga ari mu rugo kuko yakuza abona ntabona imirimo ye yose yabaga ari papa we hanagura inkweto utize gutera ipasi kubera njyewe ibintu byose arabikora mfite umuhungu umukurikira nawe abana banjye nagize umugisha barankunda yitwa Mugabo Cyusa Ineza Ishya Nirwe Kevin Shalom on Resuvenir Fisto nawe arankunda cyane ariko amazina kweri yejuru tuzabona amazina ngahita nk'arindwi mfite amazina umunani yose se ye yanditse amwanditseho hari ayandikwa natandikwa n'andi yo mu rugo ariko mu rwego rwo kwica dayimoni abana banjye mbita amazina wiki abana banjye mbita amazina kugira ngo babaze satani kugira ngo yumve ko nta kintu yakoze buriya ni satani abashe kugira ngo abone umuntu utabona atishime nanjye rero kugira ngo mwereke ko ntacyo yakoze nishimira ku bana banjye mbita amazina meza kugira ngo ajye areba abone avuga ati disi na wa muntu nzi ko azababara none arishimye kuri uwo hari uwo twabyaye ejo bundi yitwa Mugabo
isheje gikundiro clinatique tresi ubwo rero abo bana banje na mama wabo we ningerayo nsavanza mbaribi baramutse ubire kimana warukuzi kumwe umugore mwiza amena nabana biza amena icyo kintu rero nicyo nzare ibindi byo bikaza ibindi bizakurikira kimi cyane eh wakugira umugore wawe niba ari kumva ikintu bya sete yatembaga yati oya umugore wanje iteka ibyange biramunezeza gakaka kukarankunda amen hanyuma rero ibyo muziki se byo byazi igatagara ko nzi ko abantu bahize bakora uburyo batangira gukina n'umuziki akirikare za gitari za piano n'ibindi bicurangisho nawe niho byahereye cyangwa byahereye ahandi oya njyewe nange niyo byahereye nagezeyo fite imyaka 6 njya muri korali y'ikigo ngo ikintu bakundaga kudukorera cyo kudushimisha habaga imikino myinshi abashoboye gukina imipira bakayikina abashoboye kurimba bakaririmba ibintu byose byarahabaga noneho njye njya muri korali y'ikigo uhereye uwo munsi nkunda kuririmba ku buryo no mu bana basohokeraga ikigo twajya kurimba no kuri za semisheri mbere kurimba ubutare nanjye nagendagamo nkunda umuziki uhereye uwo munsi kugeza ubu ngubu waje kubyagurutse rero ngo noneho ubigire naho ushobora kuharirimba indirimbo nk'iyi ndetse n'izindi ku giti cyawe naje kubyagura muri mwaka w'1995 noneho uwo mukuru wanjye nakubyaga nkundaga cyane yaje gupfa 94 n'umugore we noneho ubwo sigara none mfite agahinda kenshi mama kambwira ati rero reka nkubwire nujye wumvugiza agahinda nabonye ukunda kurimba ujye uririmba ntangira gutyo ntangira kugenda nandika uturimbo duto duto nkatwandika nkatubika nkatwandika nkatubika noneho 95 nandika indirimbo yanjye ya mbere maze kuyandika ubwo ntangira gutyo sinongera noneho kubireka ariko nkabura ubushobozi kubwo kubanga urajya muri studio ntago ari ibintu biba byoroshye noneho nza kugira amahirwe urumva gihe nari maze nandika indirimbo ntabona uburyo naziririmba naze kugira naje kugira amahirwe nza kuri radio ijwi ry'ibyiringiro ntanga ikiganiro noneho nza kumenya na korali yitwa Maranatha Family Choir yo muri apasi barankunda bangati rero turashaka ko waba umuririmbyi wacu narinda hano muri Kigali nkajya ngenda tukaririmbana baza tuza gukorana indirimbo album yabo ntibuka neza irango ni 2010 nza kuririmbamo indirimbo yitwa Nzamureba ya indirimbo ngo je ningera mu ijuru nziruhutsa sabana ndukanye n'iyisi ndushya nubwo mubona ntareba nzareba ningera ho mu ijuru ry'amahoro sinzakenera ugenda umfashe ukuboko kuko ibi ndushya biza babishize njya kwishyira kuri album yabo bampaye uwo mwanya abantu benshi barayikunda barayikunda ariko nza kugira amahirwe ubwo ngubwo abantu batangira kumenya gutyo ariko noneho nanone biza kugeraho mbura uburyo mbura ubushobozi ndavuga nti kuririmba ko ari ibintu bitoroshye uwo nsabye inkunga akambwira ati reka reka ugiye kuririmba ibintu bya gospel indirimbo z'Imana ntabwo wazamuka wekenze ugiye muri za zindi zisanzwe nyine twagufasha nkavuga ntoya abandi ngiye bakambwira ati sahinsi rwose kuri umuntu mukuru kwageze mu myaka 30 ningahe 40 araririmba nange nkabwa nteko ntabwo muzi ibintu ntiburye nge nuko mutabizi ntiburya agakono gakuze niko karyoshya amafungu nimwige mu mpereza amafaranga ndirimbe muzumve ko bitazagenda bikomeza kwanga ndavuga nta amafaranga yo kujya muri studio wari kubasha kubona reka reka ntabwo nari kuyabona niho ejo bundi harubwo nagize umugisha na kutsengera ku itoro rya Kigombe mu ntara ya Kigombe naribone musanze mu mugi wari ku bune mu Kigali nange ndo mu Kigali nkamwe mwese maze kwimukira i Kigali hari umuvandimwe twaganiriye ndashima Imana cyane ko yankoreye ikintu cyiza arambwira ati ariko kuki nigeze kumva uririmba kutakiririye ntambwira ubushobozi ntabwo ariko rwose ati ibihangano byawe
ati nigeze kumva indirimbo ya numva ni nziza ati rero reka ngufashe ngufashe utuno duto nabandi bahereho bashyiraho ukora umuziki none ubwo ngubwo amaze kumbwira gutyo ankorera indirimbo iyi ndirimbo yitwa umudendezo ayikorera audio na video arambwira ati ububyaje maze kumbwira gutyo ndavuga nti noneho ubu ibintu byanjye noneho bigize umurongo nta kubeshye Celeste nta gahunda mfite zo gusubirayo ndaje kandi wabo bwose dukore gahunda nzima iyi ndirimbo yitwa umudendezo hari indirimbo abantu bahise bifuza baranambwira ati dushaka kugira ngo ukore ya ndirimbo nzamureba nayo ku wa gatatu turayikorera video ku cyumweru hari umuntu wahise yitanga we ari kuri mu biki hari umuntu avuga ati ndayigukore yewe iyi ndirimbo ndayikorera video na audio ku cyumweru nzayizana ubwo rero birakomeje ndashaka album iyi ndirimbo 12 nkayirangiza umurimo w'Imana ugakorwa bikagenda neza iyi Imana yanzanye Kigali ngo nze mu murimo anayishimye cyane ubu ni njye nawe nyine aha turahari mu Mana no kuramya turahari ndetse no mu bindi biganiro dushimishwa n'abantu bakora umurimo w'Imana bavuga urukundo rwayo hanyuma ati umudendezo uvuga hano ni mudendezo cy'ubundi uyu mudendezo mvuga ni uwo Kristo yaduhaye cyane cyane njyewe Kristo yadukoreye ikintu gikomeye buriya Kristo yaje kuducungura turi abanyabyaha araza aratwitangira aduha ibyishimo dufite ubu ngubu umudendezo rero Kristo yaduhaye ni uwo mfite nawe ufite ntago ari nka wa wundi bagenda abantu bagenda bitiranya bakora ibyo bashaka ni umudendezo muri Kristo Yesu iyo ufite umudendezo muri Kristo Yesu uba ufite ibyishimo iyo ufite umudendezo muri Kristo Yesu utanga ibisabwa kuri Kristo utanga byose ukora byose ukora umurimo wayo iyo ufite umudendezo muri Kristo Yesu uba uri umwana uzwi kandi ushimwa n'itorero ry'Imana uyu mudendezo dufite rero ni Kristo waduhaye ngo tumukorere ni Kristo waduhaye ngo tugende nk'abana b'itorero ni Kristo waduhaye ngo tugendane nawe uwo mudendezo niwo navugaga ni umudendezo Kristo yaduhaye kuko turi abana be ngo tuwishimire niwo nababwira ndakoda mu mashusho ndabwiye abantu bajye kuri YouTube channel yitwa Mugabo Valence bandika umudendezo by Mugabo Valence yego barebe iyi ndirimbo barebe uburyo uri umugabo rwose ushima imana bigaragara wite rwose nk'umuntu cyarakemutse yego ndabonamo na Miriam baganiza hari yego ndetse n'undi mukobwa ntazi aba nibo bakubeka turasengana ku muhimu arimba barimba mu bahamya ehe yego okay wicaye ahantu imbere y'inyubako ku gipangu ndamushimira n'ishuti yanjye yitwa Jean Pierre atuye ku Ruyenzi ariya niwe nagiye gukorera n'imbere ya piscine ndabona hose niwe twari turi niho twakoreye iyo ndirimbo abatinge no ngufashe ndashimira n'umuntu witwa Mama Olivier niwe waduhuje tube inshuti nkuko nawe bari inshuti navuga ati indirimbo kugira ngo nange ibyishimo byawe bigere uravuga grace yego grace mifemo hano kimisagara mifemo kimisagara ngira ngo mbere ukashinzwe mifemo mu ntara sinzi niba byarahindutse hari ntabwo business kuko ngenje Kigali vuba ariko ura ni mama twarabanye mu bibi no mu byiza ngi Kigali avuga ati umwana wanjye aranyegereye ansangiza inshuti ze uyu mugabo witwa Jean Pierre rero bitavuga kwenda kwita papa Kado arambwira tuzaze gukorera iwanjye kugira ngo ibyishimo byawe nanjye mfateho iyo ndirimbo niho nayikoreye okay bantu rero mujye kuri YouTube channel murebe mukanya ndagira ngo nakira abantu ku murongo wa telefone
reka nsaba abantu baje kuri YouTube barumva neza ibyo turi kuvuga muri kano kanya. Hari abantu mbere nako murongo wa telefone bagira icyo bashaka kuvuga cyangwa kubaza. Nabyijwe ryo byiringira no. Allo. Oui. Nzimero sirise. Ndashimye imana ninde kandi uri hehe? Sirise na sirise ndi muhanga. Yego Claudine na ituriki umuhanga. Ere ajye se kamanye kimwe mu byeyi. Ni mugabo koko izina ni ryo mondo. Abantu benshi usanga byara bananiye kwakira iki kibazo. Ariko numvise bafite ibyishimo biruta n'ibyo abantu bamwe badafite icyo kibazo babafite. Bavuze. Wenda ndamushimiye ariko nagira ngo mubaze nk'umuntu wenda waba ufite umutima wo kuba yagira icyo amufasha ubufasha yabucisha wewe. Urakoze cyane. Araza kukubwira. Sawa. Ati washaka kugira icyo amufasha ubufasha yabucisha hehe. Hello. Uraho neza Stressite. No nawe. Yego ni akare kurushasha itaba ryanga ntari kuba mutumwe aruha. Ikaze na sheriwe. Uwo mubyeyi rwose turamwishimiye cyane. Ngenda namuzi kuko yaje kudukorera amavuna ku itora rya Nganzo mu ntara ya Ruhanga ariko yitwaga mu ntara ya Joma. Amina. Uri n'umubwiriza se? Ukora n'amavuna cyane cyane. Yesi. Yaje wacyambara izimwe bibiri ndamuzi cyane Imana imuha umugisha. Amena. Yego yego. Rero kubera uwo murimo reka Imana ikomeza kumufasha kandi na twe tumuri inyuma. Nubona uko ujya kuri interineti uzareba iyi ndirimbo uzambwira. Nzakubwira ahubwo wahita duha nimero turi buze kuza kumufashirizaho. Urakoze cyane, gubwe neza, Imana iguhe umugisha. Ndetse n'abandi benshi bavuga bati Valensi indirimbo ze ziri kudukora ku mutima, ibiganiro bye, ubuhamya bwe buri kudukora ku mutima. Ntabwo ari duhumurizanya ariko nako tukanyuzamo kugira ngo abantu bamenye uburyo Imana ari nziza. Kandi abantu bakwiriye kuyihamya. Ntabwo gushima Imana bivuze ko ibibazo byawe biba byakemutse byose. Niba utegereje ko uzashima Imana ibibazo byakemutse, icyo ntabwo uzigera wishima. Nibyo. Kandi nutayishima nayo ntabwo izagira gute, nayo ntizagushima. Nibyo. Uzatinya kuyihamiriza imbere y'abantu ngo nayo izatinya kumuhamiriza imbere y'abamarayika. Nibyo nibyo. Ubwo abantu b'Imana rero uru ni urugero rwiza. Hanyuma uyu avuga ati uwashaka kugufasha, washaka kuvugana nawe, washaka kugira byinshi kubaza, reka maze nakira uyu tubisubirize rimwe. Hano nadeje ko kiyengera da. Hano niriwe neza. Niriwe neza nawe. Ni Betty Kakiru. Yego Betty Kakiru. Dushimishijwe papa. Ni ukuri nanjye yatumye ngira icyizere cyane. Hari byinshi numvise atumye numva nanjye ngize icyizere. Ese umuntu w'imumye nimba koko akorera Imana twe tubona tukabona n'ibindi tuba tutayikorera, urumva twaba turihe? Dufite deni ku Mana. Dufite deni ku Mana ni ukuri. Reka Uwiteka buri muntu wese uri kumva iyi radiyo ni ukuri igihe uwo mugabo araduhumurije. Amen. Ni ukuri araduhumurije, ahubwo ikintu twasabaga ni kimwe. Turashaka yuko natwe twamutera inkunga agatera imbere. Natwe tukaba twamukora indirimbo zireze cyane nawe akajya ku murongo. Amen, amen, amen. Urakoze cyane. Vare, numva rero ahasigaye keretse n'abo ari bo zinaniza. Nge ndahari. Aba ni batatu bavuze ariko abandi benshi batabashije kuvuga. Oya Imana ya. Baravuga bati uwafasha yafasha Valensi n'abandi turabafasha, uyu we dukwiriye kumufasha noneho agakora indirimbo nyinshi. Amen. Ahubwo ubwo reka noneho tuvuge uburyo bashobora kukubonamo. Yego. Uburyo bambonamo nimero yanjye ni 078 54 52 24. Urayisubiramo 078 54 52 24. Ikindi kintu bakora bareba indirimbo nk'uko yababwiye, bandikamo umugabo Valence, bandikamo umudendezo umugabo Valence, indirimbo ukayibona ukora subscribe ukayohereza inshuti zawe, buri muntu wese ukayimuha. Kandi ikindi nababwiye ko naje nje arubumu ni vuba vuba byibuze. Sumva nkubwira nti ngwino buturonkinge wi
kada bubu rwose nayirangije ifite ibyiringiro birenze bikenewe hari ubumwe igiye gukorwa amen abantu bose bafata indirimbo bazijyana iwabo bazumve bari mu rugo iwabo bazumve mu mamodoka yabo muri makenaje nje kandi imana umuntu wajuje akeneye kuyikorera ntabwo imusubiza inyuma ntabwo imusubiza ibyiringiro Valenzi nkumubwiriza ubwo nacyo nubundi buhamya bukomeye cyane ra mushiki wacu arabitubwiye cyangwa ntabwo arubizi nari mbizi nk'umunyamakuru ariko nagombaga kongera kubibaza neza kuko nge sinda kubona ubwiriza uzabibona nawe none iyo mbonye umuhamya wayibonye birushaho gutsindagirwa yego nkavuga nti bya bintu n'ibyo koko yego none se Valenzi ushobora kujya kuririmba hano izindirimbo cyangwa tuzajya tuzibona kuri YouTube cyane gusa oya izindirimbo nzajya njya kuziririmba hano bisaba kunyura ku itorero kabaha gahunda bakantumira umuntu wamara kuntumira tukavugana umuntu twamara kuvugana ntajya kurimba ntakibazo kuko ni umurimo none se ko njya kubwiriza nkakora amavuni ibyumweru bibiri no kuririmba kari ibyanjye hajya ngenda mbikorere rimwe nyine izina ry'Imana rihabwa icyubahiro ubutumwa tugaba amaze Kristo aze witukeneye gutaha ubwirize uririmbe byose kuko ndabinda bishoboye imana yarabinshoboye amen buriya hari ikintu imana yanyimye ntabwo mfite amaso y'umubiri ariko ayo mutima yo nihatashye harakura neza ibintu by'imana mbigendamo nkuko ibishaka nayishimira cyane nayo mpamvu impa n'umugisha inda yankunda imana cyane buriya amen yego hanyuma gira ubutumwa busoza utanga ugeze ku bakunzi b'umunyamuziki mushya bongeye bukumva uyu munsi ngira ngo ubwa mbere tugutumiye mu kiganiro imana no kuramya nibyo ubwo hanyuma gira ubutumwa bagezeho rero abo bantu biteguye kuzajya bakomeza kubona ibyo uzagenda bagezaho ndikubona n'imibare igenda izamuka kuri YouTube yego ubutumwa dusoza ubutumwa nageza ku bantu icya mbere nabasaba ikintu kimwe kumva ko Imana ishobora byose bakabiha agaciro ntibibe mu magambo bakumva ko icyo wumva udashoboye Imana yigishoboye ikindi cya kabiri ndabasaba amafaranga wi nibamo amafaranga nkora umurimo w'Imana tubone n'izirimbo tubone n'izirimbo tubone arubumu y'izirimbo tubone arubumu tubone tunabibishyuhe cyane tubone n'icyo gutanga mu nzu y'Imana ariko ubwo rero ndabasaba amafaranga nawe hari abantu bajya batinya kubivuga ariko bajye bayaduha tuyakoreshe kuko n'icyo Imana yayabahiriye none uwo murimo w'Imana ujye mbere y'abantu bumva ubutumwa bwiza ikindi cya gatatu nabasaba kugira ngo uyu murimo tuwugendanemo niba Imana yaraduhamagaye ngo tuvuge ubutumwa abantu be kumva yuko wenda ari nk'imikino niba wiyemeje gukorera Imana ujye ubyiyemeza mu rugendo harimo ibiduca intege harimo ibituvuna ariko Imana yo yaratsinze tujye twumva ko niba tuyikorera mu ruhande rwacu kandi niba wiyemeje gukorera Imana ubyiyemeze utavangavanga ibintu ko rero nk'abantu b'inshuti zanjye bakurikiye radiyo ijwi ry'ibyiringiro nabasaba kugira ngo uyu murimo twemeye gukora nabibutsa ko ari umurimo mwiza ikintu cyose werekeje amaboko ujye ugikorana umwete icyo rero nabasaba kandi mbashimira uburyo mwatwakiriye kuri radiyo ikindi cya kabiri mbamenyesha ko ngiye kujya mbazanira ibihangano byanjye bakabyumva kandi ikindi kigeretse kuri icyo umurimo w'Imana urakomeje tukamumaza ingoma ya Kristo kandi mu gihe gikwiriye tuzabona ibyo twakoreye Imana ibahe umugisha cyane uragushimye cyane urakoze cyane Mugabo Valensi ku ndirimbo tugejejeho umudendezo ndetse no ku yandi makuru dusangije Imana ibane nawe kandi ikongerera imbaraga n'umwete muri uyu murimo n'ubushobozi butanga ibintu bikoreka Celestin mwakoze cyane namwe Imana ibahe umugisha mwakoze kutwakira murakoze cyane mwakoze cyane namwe arakoze cyane Valensi mugabo ku makuru adusangije Imana imuhe umugisha kandi turibwira ko azakomeza n'ubundi gukora ibi byiza akavuga ati umunezero mfite mu mutima wanjye ndashaka kuwusangiza n'abandi binyuze no mu ndirimbo ndetse no mwivuga butumwa ku buryo bwagutse Imana imuhe umugisha reka noneho nyemerere tujyane ku nteko ya Muganza ku itorero rya Kimisagara intara ivuga butumwa ya Monkey Gally onesoro ya dusone yaganire na korari abategereje ubwo yari maze kumurika umuzingo w'indirimbo esheshatu
batariko turacyakeneye kuzuzuza birumvikana ngo byagenze gutereka tubumve turi mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kimisagara mu buryo bw'itorero turi ku itorero rya Adventist munsi wa karindwi rya Kimisagara ariko tukaba duhagaze mu butaka bw'inteko ya Muganza iyo nteko rero ni inteko y'itorero rya Kimisagara aho ni mu ntara y'ivugabutumwa ya mu Kigali tukaba rero turi kumwe na korali abategereje yashyize ahagaragara indirimbo zabo volume ya mbere reka tubaze umuyobozi wungirije wa korali turi kumwe Matias atubwire ibikubiye muri uyu muzingo uko mwabitangiye n'icyo mugamije muri iyi minsi mu by'ukuri nka korali abategereje twabashije gushyira hanze album y'indirimbo esheshatu album yitiriwe abadasanzwe abadasanzwe ni imwe mu ndirimbo igizwe ya album izindi ndirimbo zari zikoreshanu inde yitwa mahumbezi ari indirimbo twakoreye abafite ubukwe ijyanye n'ubukwe indi yitwa icyomoro nayo ni indirimbo nziza cyane kishikariza abantu kuyumva yerekeranye n'ibibazo duhora nabyo kuri iyi si ariko tukaba dufite ubushobozi cyangwa ubwishingizi bwacu bwa kuri Yesu ko niwe cyomoro indi ikaba yitwa muri isi aho yerekana ko ibibazo bifite kuri isi amaherezo bizagira iherezo kuko nubwo ari byinshi ariko bizagira iherezo indi ikaba ari isabato ku isabato ni itegeko ry'Imana itegeko rya kane turarikira abategetsi bose kuyeza no kuyubaha kuko ni itegeko ry'Imana kandi uko biri tubwira ko uvuga ko amuzi ntitondera amategeko ni umubeshyi n'ukuri ni kuri muri we iyo ndirimbo niyo twayikoze mu rugo rwego kugira ngo tushishikarize abantu uburyo Imana yaremye isabato uburyo agaciro k'isabato ari ikintu kinini cyane kugira mu batahajuru indirimbo ya gatanu yitwa amaraso ni indirimbo itwibutsa ibyabereye Getsemani ubwo Yesu Kristo yari ku musaraba twereka amaraso yatuviriye ndetse ikanatwibutsa icyo yaje amaraso yatumariye mu by'agakiza indirimbo ya nyuma yitwa muri Yesu nta handi agakiza kacu gakomoka atari muri Yesu nta handi bwishingizi bwacu butari ni muri Yesu mu by'ukuri korali abategereje izo ndirimbo cyangwa album twakoze volume ya mbere naho ishingiye ni korali kuko ni korali ivuga butumwa nta kindi kiri mu twacu ni ivuga butumwa intumbero yacu akaba ari ivuga butumwa nicyo cy'ingenzi cyo kitubeshyeho kuri isi nacyo Imana iduhamagarira twese abategetsi kwivuga butumwa kuko muri Mateyo hatugaragariza ko ikintu cya nyuma kizakorwa kugira ngo Yesu agaruke ni uko ubutumwa bwiza buzigishwa ku isi yose nibwo imperuka izahera ko ize niyo ntego ya mbere indirimbo ko mwaronshinze nke no kubera igisheshatu mu by'ukuri korali baracyara abana benshi nabonye n'urubyiruko ntibaratangira gukorera amafaranga twakoze tugende ku bushobozi ntibwari buhagije ariko mu twizera ko mu minsi imbere ko twatangiye kubona abaterankunga izindi arubumu zizaza zifite umuzigo uhagije n'indirimbo 12 nk'uko bisanzwe muri kumwe n'abantu bakuze nka Chantal Ingabire ndagira ngo tubwire gatoya urugendo rwa korali korali numvaga mu mwanya washize mu rusengero Matias yavuga ngo korali imaze imyaka 12 muri iyo myaka 12 yatangiye gute uyu munsi ihagaze gute murakoze uko iyi korali yatangiye muri iyo myaka 12 twageze kuri umusozi wa Muganza muri 2010 ivuna ryakorewe hariya ku muhanda wa kaburimbo usa nk'uwinjira muri uyu nguyu iyobowe n'umugabo bita Nibizi Samuel uyu munsi ni umupasiteri maze gukora iryo vuna habatizwa abantu bagera muri 20 itorero ryacu rya Kimisagara ryemeza yuko tugomba kuzamuka tukajya guteranira ahangaha byaratugoye mu buryo bukomeye kuko twafashe icyumba hano mu mashuri abariho tuzaza dukodesha ni primaire yes abariho tuzaza duteranira tubamo igihe kingana n'umwaka umwe n'igice muri 2012 niho twanzuye yuko twe nk'abagize korali abategereje twari duhagurutse turi abantu 15 babarirwaga muri Gia A niko twahagurutse nawe ari muri Gia A yego n'uyu munsi uracyayirimo
niko iyo korali yahagurutse yitwa n'ubuyobozi bw'akabiri umwanzuro yuko tugomba kwitwa izina duhamagara itorero ryacu duhamagara n'abandi badukurikije tugakora igitaramo baza kutwita izina bagaha izina ryitwa abategereje kuko ariryo twe twicaye turaritoranya hari kuburyo hari kwagura igitaramo ahangaha n'ubundi hano mu mbaga y'itorero hari yakoretse yubatse niho hari hari hanyuma kuva icyo gihe cyose kuba ukirimo ubona we byaragufasha iki ni gute ubona korari ukurikije uko yatangiye n'uko yagaruka nkurikije uko yatangiye korari yabaye mu bihe bigoye kandi bikomeye ubwo twari twaratangiye turi abantu 15 baje gusigara ari abantu batatu bagiye korari kuko kugenda ducika intege bamwe bagenda abandi bavamo bajya mu gihugu korari ariko kubwo gufashwa n'Imana tuza kongererwa abandi bantu Matiyasi na Perezida baza badufata amaboko bongera gusanguka imbaraga bongera guhaguruka dukomeye n'ubu iyi saha Imana yakoze imirimo n'ibitangaza dushyize ibihimbano byacu ahagaragara Imana ihabwe icyubahiro. Ntekereza yuko nawe byumva neza urwo rugendo rwose mwakoze Imana iguha umugisha nawe coach tubwire nawe uko korari wayisanze sinzi ngo mwatangiranye ryari uyu munsi uri yumva ute kuba korari ikizagaragara indirimbo zawe murakoze mfite ishimwe rikomeye ku Mana tumaranye igihe n'iyi korari kitari gitoya kitari na kinini ndatekereza umwaka wari utararangira mfite ishimwe rero rikomeye kandi dufite intego yo kugera kure hashoboka dufatanyije nabo ni korari nziza niko gusa habaye ubushobozi ufite ibihangano byiza kandi byinshi tekereza ko nkurikije amakuru ufite nzi ko uyu mwaka Imana igiye kutugeza ku bindi byinshi bikomeye nk'ibiki nk'uko ikoranabuhanga aho rigeze muri iyi minsi kuvuga ko korari yasohoye indirimbo z'amajwi gusa n'amashusho atagaragara ntabwo abantu bakibyishimira cyane yego rero y'iyi korari nibwo n'abanyimeneye ibanga ariko ndi n'umwe muri bo nuko nzi ko dufite intego yo gutora amajwi n'amashusho noneho tugatora n'indirimbo nyinshi zishoboka. Urakoze. Reka Inkamiye Clementine nawe tubwire uyu munsi wanyu kuri uyu munsi mwashyize ahagaragara izi ndirimbo wabyakiriye gute? Murakoze. Ku giti cyanjye ntabwo nabona uko misobanuro kuko ngiye birandenze nkurikije n'ibigeragezo twagiye duhura nabyo satana turasaha amabombe mfite ishimwe rikomeye cyane yego ndashima Imana mu buryo butangaje yahabaye tuyizera tudashidikanya ko n'ibisigaye imbere izabikora kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga twebwe ku bwacu ntabwo twabyishoboza ariko hamwe no gufashwa n'Imana no gusenga n'inshuti zacu zidufata zidutera ingabo mu bitugu tuzi ko tuzagera ku ibyishimo. Urakoze. Urakoze cyane. Imana iguha umugisha nawe tubwire volume ya mwashyize ahagaragara yitwa Abadasanzwe. Ni ukubera iki Abadasanzwe wabyakiriye gute? Nitwa Nyirahabimana Dafroza nanjye nkaba ndi umwe mu baje muri iyi korari imaze gusenyuka kuko abantu bamwe bari baragiye hanze abandi bacika intege bajya mu ntara iyi korari ikoreje tuyisangamo umupapa umwe ari kumwe n'umwana we aribo bayisigayemo ubwo rero natwe tuza tugira ngo tuyijyemo izamuke ubwo rero cyari ikibazo gikomeye twajemo turi abadamu gusa n'uwo mupapa yaje guhita ajya hanze gusigara turi abadamu bonyine uyu perezida wacu nibwo yazaga dusigaye turi abadamu twenyine araza dutera ingabo mu bitugu ubwo hahitaga haza na Matiyasi abagore ntabwo twacitse intege twajyaga mu itorero tukarebamo abasore n'abagabo twumva dufite imbaraga dufite ishyaka ryinshi ryo kubona abagabo bazajya baduhagarara iruhande wenda korari kareka kwitwa misemu ubu kuri njyewe muri ano masaha ndashima Imana mu mutima cyane itugiriye neza tukaba dusohoye ino volume ya mbere ariko ikaba yitwa Abadasanzwe
kuri twebwe n'abadasanzwe tuje nk'abadasanzwe mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi Imana idushoboze rero ikwambika imbaraga kugira ngo twe gucika intege kuko buri iyo Satani abonye ibyiza arushaho guca abantu imbaraga turasaba Imana rero kugira ngo idukomeze ibane natwe muri ibi bihe byose biri imbere nibyo nifuza mu izina rya Yesu. Muratubwira namwe amazina yanyu nk'umuyobozi w'itorero iki gitaramo cy'ikorari n'abaririmbyi niki wabavugaho? Njyewe ndi umukuru w'itorero hano nitwa Ntivurirwa Ernest ariko n'iki kibazo mbajije ni ibidasanzwe koko ibyabaye hano ntibisanzwe kuko nta nubwo byanahigeze kubona tubonye korari itinyuka igakora ibi bintu ibi bivuze ko n'izindi zigiye kuzikwigana zikagera ikirenge mu kiyi kugira ngo bikunde bigende uko umwami ashima. Mwabikoze kandi ari ishami? Twabikoze turi ishami rya Kimisagara ubwo hari niyo ryazahabwa uburenganzira bwo kuba itorero rihanzwe ntabwo baba bibeshye kuko hari ibishoboka byose hari uburyo bwose nawe urabibona ko nta kibuza ahangaha ubu rero rwose aba bahungu n'abakobwa bakoze iki gitaramo bankoreye agashya kuri jye kandi bantinyuye kuko ngiye kwamamaza no mu zindi korari dore ko buriya buri korari twagiye tuyiha umukuru w'itorero yigira inama ubwo muri buryo bwa komite diregiteri nitwicara tuzaganira kuri korari yingiye tuganira no kuzakurikiraho n'uburyo bwo kuzifasha kugira ngo zikunde nazo zitere intambwe maze zikomeze zamamaza ubutumwa bwiza. Ubu iyi korari ikigutangaza ni uko mu rusengero hari hari abantu nka 50 b'abashyitsi kandi bavuye aho kanaka kora yazanye 5 aho kanaka kora yazanye 6 nuko byo bigatuma tubona ko umurimo kandi ubutumwa bwiza buzamamazwa ku isi hose nibwo imperuka izahera kuza. Nabonye hari n'abanyamahanga baje ngo bafite uko batangiriye umurimo muri iyi korari. Nibyo bafite uko batangiyemo umurimo kuko wa mugani nkuko bakubwiye abo bagiye bagana ahandi bagenda ukundi ariko noneho iyi korari yo yazanye abo bantu hano kandi bafata n'ibyemezo bindi bikomeye kandi byiza byo kuba bagaruka cyangwa byo gutera inkunga mbese ngo nyiri maso yerekwa bike hari icyo bihaka. Hanyuma ukurikije uko batacitse intege bagakomeza kuba mu murimo nk'ibingibi Chantara ambwiye ndetse n'uyu mudamu wundi tumaze kuvugana mu kanya gatoya witwa Nyirahabimana avuga ati twari abagore aribo benshi dufite umugabo umwe twaririmbanaga ariko ntibacika intege iyo ubonye ubwo buzima bwabanyuzemo mu myaka 12 ariko uyu munsi ukaba bashyize ahagaragara ibihangano byabo ubibona gute nk'umuyobozi ukunda indirimbo umuyobozi mwitorero kandi uba no mu ndirimbo cyane? Nibyo byuvuze nibyo ariko uko mbibona kudacika intege uko nguko abantu bamwe bagiye bagira ngo ijwi ryabo nibaribuza cyangwa nibaryihagararaho korari ntizabasha kugira aho igera ahubwo jye natangajwe nuko bagiye baza barebera mu madirishya batangazwa n'ibyabaye korari kandi ubonye ko yakuze yagifite abantu benshi bahagije rwose barenze 10 na 20 hari ubwo rero urumva ko abo bakoze ibyo njye nkunda kubabwira nterega na munyeri ntakiriho ariko itorero rihari umuntu umwe nakabone ko ari wugize itorero cyangwa kamara ahubwo umuntu umwe aramutse adarimo haza undi kuko na buriya abarimo gusaba kuyizamo impapuro zaratanzwe bageze ku munsi wa kabiri umunsi wa gatatu nugera bazahabwa uburenganzira bwo kwinjira muri korari neza abo ni benshi barimo baraza kuko Imana ntabwo izabura abakozi bayo nubwo byagenda bite. Nuwuhe butumwa bundi umva watanga waha abaririmbyi muri rusange nk'umuntu umaze mu cyiciro cyo kuririmba igihe kirekire? Ubutumwa natanga ku birebana n'abaririmbyi ndetse n'indirimbo ni ukuvuga ko aka kanya dushyireho umwete kugira ngo tujye mu mwanya wo kumenya kuririmba no kumenya kuririmbisha kuko mu ijuru niwo murimo uzasigarayo nta bubaji buzabayo nta buhinzi nta busharupani ahubwo twese tukwiye kwitegura kuzajya kuririmbira mu bikari by'Uwiteka maze abo baririmbye bakazajya baririmbira
uko bwije uko bukeye bari mu bikari by'Uwiteka banezerewe koze cyane yikorari korara bategereje yo kunteko ya muganza itorero rya Kimisagara munarevuga tumwa ya Monkey Gary bati turashaka ndetse no gukomeza gukora izindi z'amajwi ndetse n'iz'amashusho kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza cyane tubashimira cyane ndetse dushimira n'ubuyobozi bw'itorero bwahabaye ndetse dushimira n'umuyobozi wa radijwe ry'ibyiringiro none siboro yadusoneye nawe wahatubereye akatuzanira aya makuru hanyuma reka tujye kandi muri Central Rwanda Field yo hagati mu Rwanda mu karere ka Ruhango aha hari korari ingabo z'umwami korari y'abasore barindwi iyo korari rero imaze ibyumweru bibiri iri gukora ivuna ryasojwe habatijwe abantu 16 basi turashimira Imana ko yabanye natwe byagenze gutereka tugereyo twumve uko byagenze kano kanya turi kumwe nabo ku murongo wa telefone kugira ngo tuganire turi kumwe na Javan Ngiruwonsanga ni umutoza akora akaba n'umuyobozi wayo president ikaze mu kiganiro impano no kurama murakoze cyane ndabashimiye niko ye uyu munsi tariki ya 2/3/2024 no munsi kuri korali ingabo za Yesu bo murakoze cyane nkuko mwamaze kubivuganitwa ngiro nsanga Javan nk'abandi umuyobozi ndetse n'umutoza wa korali ingabo za Yesu yo kwitoro rya Bukomero munaravuga butumwa by'Imana uyu munsi kuri twebwe ni umunsi mwiza cyangwa se navuga ngo ni umunsi w'amateka kuri twebwe ndetse ni umunsi tugomba twishimye aho tubona ko icyo twagambiriye tukagishyira imbere y'Imana Imana yagisohoje ndetse ikaba nkuko yaduhaye isezerano muri Mateyo ngo nuko mugende mu byukuri Imana yatubashije kugera ku ntego nziza kandi twari twiyemeje niyo mpamvu ubu ngubu dufite ishimwe kandi twishima rero ku bw'uyu munsi turanezerewe cyane mwasoje ivuna mwagiye mututangariza ibyaryo kuva ndetse no mu mpera z'umwaka ushize birakomeza no mu ntangiriro z'uyu mwaka butubwira ko gahunda iteganyijwe none mwayisoje ninde wabwirije kandi habatijwe abantu bangahe murakoze cyane
uyu munsi ivuna twasoje twari turimazemo ibyumweru bibiri twari twarifashijwemo n'umubwiriza butumwa witwa Nsabimana Jean Pomseni nuwo kwitorero rya Karama mu ntara yivuga butumwa ya Gitarama akaba ari we watuyoboye cyangwa se akaba ari we mwigisha twari dufite muri ibi byumweru bibiri hanyuma rero umusaruro cyangwa se abantu babatijwe navuga bavuye muri iki giterane cyangwa se muri aya makuru twari tumazemo ibyumweru bibiri n'abantu bagera kuri 16 muvandimwe none uwo mubare wakiriye mute muri korari hari igihe wenda mwateganyaga ibirenze ibyo cyangwa ibiri munsi yabyo simbizi mu by'ukuri intego tweze twari dufite yari yo kuvuga ubutumwa iyo baza kujya no hasi yabo kuko burya umuntu aravuga cyangwa se ategura icyigisho ariko mwuka wera niwe ubasha kwemeza imitima y'abantu rero mu by'ukuri ntabwo turi buze kugaya abantu babonetse bitewe n'uko ubwo nibo mwuka wera yashimye yuko bagomba kubaho kuko uyu murimo nubwo turi intumwa tugomba kujya kubivuga ariko tuba tubifashijwemo n'Imana kuko Imana niyo yonyine igenda ikemeza umutima w'umuntu yamara kwemeza umutima w'umuntu ikavuga ngo nawe nkwemeje ko ugomba gukora iki n'iki rero mu by'ukuri twebwe turishimye kandi twumva tunyuzwe nabo ubwo n'ibijuru ryashimye ko abo bantu aribo bagomba kwiyegurira Imana ndetse bagafata umwanzuro wo kubatizwa ubwo rero kubw'iyo mpamvu bitewe n'uko gahunda ari y'ijuru ntacyo kurenzaho dufite ahubwo tunezerewe ko Imana nyine ariyo igira igeno igena ibikwiriye niyo yabigennye nta gushidikanya imbuto yarabibye kandi zakomeza no kwera mu bindi bihe bitandukanye na mwuka wera ibyo byo nyine ni byacu abanyamakuru tuba tubaza kugira ngo tuzize ikiganiro hanyuma kandi turi kumwe n'umubitsi wa korali akaba n'ushinzwe iby'umwuka muri korali ingabo za Yesu nawe twakwakiriye murakoze cyane Celestin amahoro y'Imana abane namwe nitwa Jean Bosco Mutanguha ndi mu bushinzwe umutungo wa korali kandi ndetse n'iby'umwuka muri iyo korali niko imigendekere y'ivuna yagenze ite ku buryo muvuga muti buri hari ibyo twigiyemo hari ubunararibonye dukuyemo ni experience dushobora gufashisha n'abandi bategura amavuna ni experience dushobora kwifashisha no mu bindi bihe byazakurikiraho imigendekere y'ivuna yagenze ite urakoze nk'abantu turi kuri tere turagira ngo tukubwire ngo twabonye icyo kwizera bisobanuye kuko hari byinshi Imana yakoze ndagira ngo mbwire ngo kuva twatangira ivuna ku itariki ya 17 ni igitangaza ko imvura yagwaga andi masaha ariko iteraniro ryajya kugeramo imvura rwose tukabura irengero ryayo twakoze iyiteranire bimeze neza n'ubu ikirere kimeze neza icyo ngicyo rero ni ikimenyetso gihamya ko Imana yari iri kumwe natwe ikindi twigiyemo dukwiriye kubwira abantu ni yandamukanyo nziza yacu ubwira abantu ngo ubwoba nibushire Yesu yavuye mu gituro amen n'usanganye amatsiko nziza rero twari dufite muri rivuna itubwira ngo ijuru rito n'isi irimo satani ijuru rito n'isi irimo satani reka dushimire Imana ko natwe ituzirikana mu bihe nk'ibi turimo bigoye ariko ikadusaba gukora nk'intwari nk'uko abatubanjirije babigenje abizera baritabiriye bishimishije bagatangazwa no kumva ngo korali y'abantu batandatu barindwi ijuru hari icyo ribasha gukora bakora ibintu nk'ibi gute ese ubushobozi bwatugezeho mute reka mbabwire nawe tutabashaga kugeraho imbona nkubone twabatumagaho umwuka wera akatugerayo kandi bikemera abantu baritabiriye ku rugero rushimishije yewe n'abanyeshuri bajyaga kwiga bavayo bakaza biruka basiganwa n'amasaha bitabira ni kimwe kurari kandi ikindi abantu bajya bitabira no kubafasha kurarika abashyitsi yego cyane rwose kurarika abashyitsi twarabikoze tubikora mu buryo bw'imbona nkubone dukoresha amatelefone dukoresha message zitandukanye aho ubutumwa bwose bwabasha kunyura natwe niyo nzira twaciyemo kandi nawe bwangira ngo urabizi munsi kuwundi turi kumwe kandi n'umukuru w'itorero kuri iri torero rya Komero umuntu aravuga ubutumwa ya by'Imana Church Elder umukuru w'itorero tuguhaye ikaze nitwa Ndashimye Alphonse nkaba ndi umukuru w'itorero ku itorero rya Komero turabasuhuje mu izina rya Yesu niko ye ku itorero rya Komero mwakiriye mute rero nanone irisozwa ry'amavuna y'ibyumweru bibiri aho mwafatanyije na korali ingabo za Yesu akaba habatijwe abantu 16 umubare mwiza cyane wo kwishimira kubw'aba bana b'Imana bahisemo kujya mu nzira iboneye twabyishimiye twanezerewe n'ibyishimo gusa gute rero dusobanurire buri kimwe kiri mu marangamutima yanyu mu by'ibanze bigaragara yuko
ubutumwa bwaravuzwe kandi noneho amateraniro akorwa none habonetsemo umusaruro abongabo nabiyeguriye Imana kugira ngo dufatanye umurimo wo kubwiriza ubutumwa kandi twitegure umwami Yesu. Wabonye ingabo za Yesu korari yarabyitwaye neza. Yabyitwayemo neza rwose, Imana yarabafashije umugambi bari bateganyaga bawugeraho. Bakoze inshingano nk'uko bikwiriye, bavuga ubutumwa nk'uko bikwiriye. Itorero namwe mwarimo bari hafi se cyangwa ni korari yari ikirwari? Twari turi hamwe nabo tubatera ingabo mu bitugu. None rero ababizera barabatijwe bigizwemo uruhare na korari, bigizwemo uruhare n'itorero n'umubwiriza, ndetse bigizwemo uruhare rudasanzwe na mwuka wera wemeza imitima. Ariko kandi ndibwira ko mwitorero ndetse na korari mwese muri rusange mufite ingamba mwafashe zo kugira ngo mwite kuri aba bizera bashya bakeneye gukomeza kwigishwa byinshi. Zirahare kuko n'ubundi hari ibyigisho byagenewe ababatijwe vuba, tuzakomeza tubakurikirane kandi tubigishe aho bacika intege, kandi noneho dukomeze tubegere, tubasure no mu miryango batuyemo, kugira ngo nibacika intege tubahumurize bakomeze bagume mu byizera. Ndagushimye cyane umukuru w'itorero, ndagushimye cyane kubw'umwanya duhaye. Murakoze. Javangiro Nsanga, perezida wa korari. Karame ndakumva Celestin. Iki ni igikorwa mwari mwaratubwiye, ndabyibuka ubwa mbere mukidutangariza mu mpera z'umwaka 2023. None kigezweho, tubishimira Imana. Ariko cyari ingamba mufite zo kwita kuri aba bigera, ndetse n'ibindi bikorwa muteganya gukora imbere byaba ari bihe? Mu by'ukuri nk'uko nabikubwiye, ndumva twarahagurukiye rimwe kandi turumva nta kantu dushaka gusubira inyuma, by'umwihariko kuri aba bizera bashya twungutse. Dufite gahunda yo gukora nk'ikintu kimeze nk'umuryango, hahandi tuzicara nka korari, urumva ni abantu 16, hahandi tuzicara nk'abagize korari, tukareba abantu 16 tugiye kubagabana. Bavuga bati Java tugushinze babiri muri bo cyangwa se batatu ku bw'impamvu runaka, hanyuma ngiye nkurikirana abo bantu ku isabato menye ngo baje gusenga, ese kuba bataje byagenze gute, mu buryo bwo kugira ngo tugumye tubarere kugeza aho nibura nabo ubwabo bazaba bamaze kugera mu byizerwa bya nyabyo bifatika, koko noneho bamaze kumenya ukuri aho kuri. Uyu mwanya wa none aha baba bakiri impinja, baba bagikenewe n'ubundi kugira ibyo bunguka. Cyo rero icyo nicyo duteganya kuri aba bizera bashya binjiye mu itorero. Hanyuma rero mu igenamigambi rya korari, iryo genamigambi rero twarashyize neza mu itorero twarariberetse, ubu agiye gukurikiraho igikorwa cyo gukora ivugabutumwa mu buryo bwa bucece. Ubwo butumwa mu buryo bwa bucece turatekereza gusura abarwayi, hari abarwayi duteganya gusura ndetse twamaze no gushyira ku rutonde. Ubu ni ukuvuga ngo tugiye guterura dusura abo barwayi, twahoze tubivugana na pasiteri, turashaka kugira abarwayi tugemurira kwa muganga, ibyo nabyo turabiteganya. Ubwo nicyo kigiye gukurikiraho. Hanyuma mu kwa gatandatu murabizi n'umuri tuba twinjiye muri gahunda y'ibirundo byo, n'ubundi ngo tuzitabira gahunda z'itorero. Hanyuma mu kwezi kwa cyenda nabwo turateganya kongera gushyira ibindi bihangano byacu dushyira hanze. Ni itariki twamaze kuyemeza, ariko ndumva ntahitanye batangariza kano kanya, kuko ntabwo inama y'itorero irabikonfirma. Ariko nabwo mu by'ukuri mu kwezi kwa 10/11 nabwo tuzagutangariza itariki, nabwo twongere tubigarukeho. Ubwo niyo gahunda. Mbese ibikorwa navuga ngo ahari navuga ngo biremereye ni ugusura abarwayi nyuma y'ivuna, hanyuma no gutegura na gahunda z'itorero, ndetse no gutegura iyo ronshi yo gushyira ibihangano byacu hanze. Ngiro Nsanga Java, perezida akaba n'umutoza wa korari Ingabo za Yesu, ndagushimye cyane. Murakoze cyane Celestin, nanjye ndabashimije. Ushinzwe iby'umwuka ndetse akaba n'umubitsi wa korari, wagira ijambo ubwira ryihariye ku bantu babatijwe uyu munsi? Impamba twabaha rwose Celestin nk'uko ubivuga ishingiye mu byahishuwe igice cya gatatu umurongo wa 11. Iryo jambo ni ryo kudukomeza kandi rikaduhumuriza, atari kuri bano babatijwe vuba gusa, ahubwo n'abizera muri rusange, namwe muri kutwumvira ku ndangururamajwi ibasha kugera aho tutabasha guhuza amaso ni radio. Ndagira ngo mbabwire ngo iki ni cyo gihe cyo kugira ibyiringiro byo gutegereza umwami wacu.
igihe cyo kugira ibyiringiro byo gutegereza umwami wacu. Yego. Ndagushimiye cyane umubitsi ukaba unushinzwe iby'umwuka muri korali ingabo za Yesu. Uwo ni Jean Bosco Mutanguha mwumvaga. Jean Bosco Mutanguha, urakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Nyuma yo kuganira na korali ingabo za Yesu, rero muri kano kanya turi kumwe na pastoro Ibambasi Asieri, umuyobozi w'intara y'ivugabutumwa ya by'Imana, nawe yakurikiranye buri kimwe cyose. Pastor, amakuru ki muraho neza, murakomeye mu ntara y'ivugabutumwa by'Imana? Turaho, turashima Imana na dijwi ry'ibyiringiro. Umuri mumeze gute Pastor? Umuri mumeze neza, kandi nubwo Yesu yavuze ati mwisi n'ubundi ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka, umugambi w'ubutumwa bwiza cy'itorero ryahamagariye ni ukubwiriza ubutumwa bwiza. Kirogo yandiyibura ariko Yesu yaranishije. Amen. Kuri uyu munsi rero, kuri iyi sabato tariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatatu 2024, korali ingabo za Yesu twari tumaze iminsi tuganira, batubwira bati gutegura ivuna, tubanza kugira ngo hari no kwiganirira, tubona afishe zivuga ko batangiye ivuna. Ivuna riraba kuri uyu munsi 16 barabatijwe. Mwabyakiriye mute kuba iki gikorwa cyarabaye ndetse kigeze ku musozo neza? Nundi mugaragu w'Imana niwe wavuze ngo ikoreze Uwiteka urugendo rwawe. Ni igenamigambi tujya tugira muri ubu buzima, tujya dutegura igenamigambi ry'umuntu ku giti cye, umuryango cyangwa se imishinga runaka mu gihugu n'ibindi, ariko no muri uyu murimo hakwiye kubaho igenamigambi. Ndashimira korali ingabo za Yesu yuko nubwo ari abantu bake cyane, ibyo bavuze babishyize mu bikorwa mu mwaka ushize. Baravuze bati tugisohora izi ndirimbo bwa mbere z'amajwi y'umuzingo wa mbere, bavugaga yuko biteguye byanze bikunze gukora igikorwa cy'ivugabutumwa, bagashyiraho site y'amavuna muri uyu mwaka wa 2024. Rero uko bakabiteguye, bagiye inama bakazi wanjye tugahura tugahurira ku itorero kenshi, birangira twemeje ko mu kwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2024 ubwo twari 2023 yuko hazabivuna, tugira amahirwe dufatanya n'inama y'itorero twemeranwa neza ko iryo vuna rigomba kuba. Turashimira Imana rero ko iryo vuna ryagenze neza, haba ku mubwiriza witwa Jean de Paul yaradufashije ku itorero rya Karama mu ntara y'ivugabutumwa ya Gitarama, ndetse ari korali zadufashije, ari ubuyobozi bw'itorero, cyane cyane n'ubuyobozi bw'umudugudu n'akagari aho twakoreye, dore ko nabo bazaga hafi aho ngaho mu mavuna, haba abashinzwe amadini n'amatorero yaho badufashaga kuduha umuriro, kutubikira ibikoresho n'ibindi, ndetse bamwe mu bakoze ibyo bemeye no kubatiza. Icyo rero cyatunejeje kuko habatizwa 16, bakimara kubatizwa hahise hahaguruka abandi 7 nyuma y'umubatizo, bashatse nanone kongera kubatizwa bumva ko ari abantu bagiye kuri 23. Byari ibyishimo bikomeye rero, kuko inyandiko iravuga ngo bona nubwo yaba umunyabyaha umwe wihanye yinjira mu ijuru, kandi ngo niba umunyabyaha ari kuba ari umwe Yesu ari kuza akamupfura. None rero abarenze ubumwe baboneze, dufite umunezero. Ubwo izindi korali yo murazitumye iki zo muri ntara y'ivugabutumwa by'Imana, duhere ku cyo ingabo za Yesu bakoze ari 6, nzi ko izindi mufite zinafite umubare urenze nabo 6 rwose, nakubye 3, 4, 5, murazitumye iki ngo ngupasa? Hari ikintu cyabayeho nyuma y'iki gihe iki cyorezo cya korona cyazaga, usanga ivugabutumwa ryagiye rigorana, hatakiboneka abantu bajya mu nsengero, amavuna ku bindi. Ikintu cyadutunguye hahagurutse amakorali ajya ku ikoranabuhanga, usanga ko yagize uruhare rukomeye ndetse ari naho ivumbiri yaturutse. Hari abantu benshi bumvaga yuko ukora indirimbo bumvaga ibintu bidashoboka ari iby'abantu bishoboye, ariko twatunguwe no kubona amakorali ari bwita matoya icyo gikorwa gishobora. Ikintu rero gitunguranye
nuko muri iminsi amakuru yamaze kwiyumva koko atarayo kugira ngo akore ibitaramo byo gushaka amafaranga yo kujya mu studio amafaranga yo kugura za uniforms zabo ahubwo uyu munsi cyangwa se sonorisation oya ahubwo bariyumvamo ko bategura site yo kugira ngo babwirize ubutumwa haboneka bakizwa kuko kuririmba kwabo gukwiriye kugaragaza no gusoma ibyanditswe noneho bafungura ibitabo ibi rero icyo mbivugaho ni tutaririzwa tunababwira aho yavuze ngo nzabateza ishyari kugira ngo namwe murizire bene wanyu ari naho bigaragara kuko andi makorali nayo abonye ko bishoboka abantu barindwi barabishoboye none se korali zishoboka ubushobozi barenze abantu makumyabiri aba bose bagiye gukurikira navuga ko ubu nabo babibonye ariko ndanezezwa no kubakanga singuraho muri intara ya Byimana gusa hari amakorali yatangiye kubikora tujya tubyumvaho za Kigali tukumva n'ahandi no mu minsi ishize mu mwaka ushize ku ntenyo ukwezi kwa cyenda ibyarakozwe nabyo ni amavuna yakozwe na korali bikagaragara rero yuko n'ubundi uwo mwera ukwiriye waturutse hamwe ukwiriye gukwira hose ukabona ko amakorali akwiriye gutangira za mpano bari kwaka ndetse na bya bitaramo hari abakora igitaramo cyo kubaka urusengero bagakora igitaramo cyo gufasha abantu babaye ariko ubu noneho niba ari abo kubakira umuntu utishoboye gufasha umuntu runaka uri kwa muganga ubu noneho bakwiye no gukiza imitima yenda kurimbuka mu mpano Imana yabahaye ahasigaye tukereza Kristo mbere y'uko agaruka. Ndabashimiye cyane Pasiteri Bambasi Asiyeri umuyobozi w'intara y'ivugabutumwa ya Byimana kubw'umwanya muduhaye mukatuganiriza kuri iki gikorwa cyiza. Ndabashimiye namwe Celestin Imana ibahe umugisha. Barakoze cyane korari ingabo z'umwami ingabo za Yesu baravuga bati rero iki gikorwa cyiza turagikoze bati kandi turashaka no kujya twasura abarwayi turashaka no kuba twategura n'ibindi bikorwa bitandukanye byivuga butumwa itorero ribashimira cyane umuyobozi w'intara yivuga butumwa abashimira cyane bavuga bati gahunda no kwamamaza ubutumwa bwiza mu mbaraga Imana yaduhaye maze ubutumwa bugakomeza kugera kure. Reka tubashimire cyane tubabwira tuti mwagize neza kandi Imana izabibibukire izabibahere ikamba ry'ubugingo. Tuve mu Ruhango tugaruka hino gatoya cyane tuze ku itorero rya Muhanga abandi ku itorero amenye ku itorero rya Gahogo mu ntara ivuga ubutumwa ya Gitarama kugana Yesu Family Choir indirimbo yabo bayise Yosia bayigejeje kuri YouTube channel ku itariki ya 29 z'ukwa kabiri 2024 uyu mwanya tuvugana imaze kurebwa n'abantu 23,888 abo nibo bamaze kuyireba ariko kandi bafite n'ababakurikira kuri YouTube channel 25,909 imibare nayo ikomeje kugenda izamuka indirimbo rero bayise Yosia baravuga iki kuri Yosia urugendo bagombaga gukorera i Burundi byagenze gute n'ibibaganiriye nabo Oya,
na indirimbo nshya yitwa Yosiya 2024 kandi nta gushidikanya bafite imishinga myinshi baratuganiriza bari gutegura gukoraho kubwo gufashwa n'Imana. Ndi kumwe nabo rero muri kano kanya aho mbasanze baje mu gitaramo ikarembure mu gitaramo cyateguwe na korali Amalia baririmbye kandi abizera banejejwe nuko baririmbye. Turi kumwe na Fideli Nsekanabanga ni perezida wa korali Kuganda Family Choir. Mwaho neza Celeste kandi abateze amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro turabasuje mu izina rya Yesu amahoro Yesu atanga abane namwe mwese. Kugana Yesu turashima Imana kandi dukomeje umurimo nk'uko twabyemeje ngira ngo wabonye ko kuri YouTube channel yacu ku munsi wo kuwa nyuma twasohoye indirimbo yitwa Yosiya. Reka dushimire abakunzi bacu ko bari kwireba neza uko umwanya narebaga mbona imaze kurebwa n'abantu 18,000 mu minsi itarenze ibiri. Ni ukuri tubashimiye inkunga murushaho kudutera Imana ibahe umugisha. Icyo kivuze kiperereza kuba mu minsi ibiri itaranuzura ubu tuvugana indirimbo imaze kurebwa n'abo bantu 18,000. Ni urukundo rwinshi badukunda kandi bakunda umurimo wayo. Ni ukuri tubashishikariza kandi tubashimira uburyo ki badahwema kutwitaho kugira ngo badufashe gukora uyu murimo bawusakaza hirya no hino n'abandi bakomeze bajye kuri YouTube channel bakomeze bakurikirane iyi ndirimbo. Indirimbo Yosiya nimugoroba na nteri y'amaso mbona hariho comments zimaze kurenga ijana ngira ngo hari wenda mwaba mwagiye muzinyuramo cyangwa abantu hari icyo bari kuyibabwiraho. Muri kano kanya kandi turi kumwe na Joyeuse Muhorakeye ni vice president wa Kuganda Family Choir. Abantu bari kubabwira iki kuri indirimbo Yosiya mbere wenda yuko tuninjira mu butumwa buyirimo? Ku ndirimbo Yosiya abantu bari kutubwira ko ari indirimbo ifite ubutumwa bwiza bubaka, ifite amashusho neza, ndetse uratubwira ko bayikunze. Ngira ngo ubwo ni nayo ya mbere 2024 mubagejeho? Yego niyo ya mbere, ariko dufite n'izindi tuzabagezaho muri iyi minsi izakurikiraho. Muraririmba kuri Yosiya wanditswe muri Bibiliya, ariko mufite ubutumwa mushaka kutugezaho uyu munsi biturutse muri iyo ndirimbo Yosiya, muvuga miki? Yosiya haragaragara mu message, murabona ko Yosiya ni umwana mutoya nk'uko ababikurikira babireba. Umwana mutoya wabashije gufata ubuyobozi inshingano angana kuri 28 gusa, birimo ubutumwa bw'uko natwe ababyeyi twafasha abana bacu bakiri batoya kugira ngo bakure biyumvamo ibintu by'Imana cyangwa bafite responsabilite, ku buryo n'izo nshingano bazifata bakazishobora. Ariko ni n'igitangaza, urabona Imana yamukoreye ibintu bikomeye kubera yuko yayubahishe akanayubahisha, nayo imuha imbaraga. Imana itanga imbaraga uko wabungana kose, ntabwo byarindira ko uri mukuru. Imana igukoresheje wakora ibikomeye. Turi kumwe kandi na Theogene niyo mufasha ashinzwe ikinyabupfura discipline, ndetse akaba ashinzwe n'ibikoresho muri Kuganda Family Choir. Tewa amakuru iki? Amakuru ni meza Celeste. Yosiya muravuga miki? Bishatse kuvuga ko rero umuntu niyo yawe umwana muto, iyo batanze urugero ku mwana muto bishatse kuvuga ko umuntu uwo ari we wese abasha gukorera Imana kandi agakora ibidasanzwe iyo yisunze Imana. Ubwo rero turabona ko ari umwana muto, ari umuntu ufite ubumuga, ari umuntu ufite ikindi kibazo wese ashobora gukorera Imana kandi akahesha Imana icyubahiro mu isi ndetse no mu ijuru. Hari aho muvuga muti babyeyi muhakora isomo, ubwo isomo ababyeyi basigarana ni irihe? Babikuye kuri uyu Yosiya. Icyo ababyeyi bo bakwiriye gukora ni uko batoza abana babo ntibabe nka Amoni. Amoni we yimitse ibigirwamana, uretse ko Yosiya we yaje akamenya amateka ya basekuruza akabasha kongera kugarura Imana muri Isiraheli. Ababyeyi ariko ubu noneho barasabwa gutoza abana babo kugira ngo bazakure ari abana bashimwa n'Imana ndetse n'abantu. Indirimbo ni Yosiya, Perezida Fidele. Indirimbo mu mashusho yayo
muratangira mugira n'ibyo mwerekana illustration bigira icyo bitinda bigaragaza hari kugira ngo butumwa burusheho kumvikana ifatwa ry'amashora rirebye ndetse n'indirimbo bwayo ndibwira kuri mu ba mbere bayirebye indirimbo y'amashusho tubonamo ahara gatubwira iki kijyanye n'ubu butumwa n'ubundi bwo gutanga murakoze cyane Celeste urya amashusho nayo abasha kuvuga ubutumwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi iyo urebye uburyo cy'amashusho ari meza ukareba aho yafatiwe ukareba mu cameraman wayafashe bigaragara ko yafashe neza kandi arushaho gusakaza ubutumwa bwiza Jordan Studio Joshua reka dushimire producer mushyashya Joshua turimo dukorana aho hari Musanze ni ukuri yagaragaje kwitanga gukomeye turumushimiye uburyo kiyadufashije kandi dushimye n'Imana yabanye natwe kandi ikabana nawe mu ifatwa ry'amashusho kandi twizeye ko tuzakomeza gukorana nawe Imana ikadukoresha ibikomeye naho zede abantu bavuga ku mbuga nkoranyambaga ijyanye n'imyambarire uburyo mugaragara nka kugana n'iswabiri kwaya nkoracyenzi ko uri umwe mu babishinzwe babikurikiranira hafi byaba by'imyambarire cyangwa se na protocol ku buryo kamera nyine ifata ibintu byiza kurushaho aya mashusho yavuga iki murakoze cyane Celeste aya mashusho icyo nayavugaho nuko agaragara neza ni imyenda cyangwa se uniforme yakoreshejwe ifite ibara ribasha kugaragarira buri wese ko rifite ishusho ryiza rwose amashusho nta kintu twayavugaho kitari uko asa neza agaragara neza urabona ko hasa neza hari icyatsi kibiti ni jardin nziza twararebye tubona niho dukwiriye kuba twafatira amafoto akaba yasa neza ntabwo mujya muza ari Kigali ngo natwe muduteze imbere Kigali ni uko wenda nta binini cyane bafite birusha Muhanga namwe iyo muyareba amashusho muratekereza ngo aya mashusho yafatiwe he ni iwacu muri Muhanga hari ibyiza byinshi mubona ko tugira ahantu hatandukanye dufatira amashusho kandi akaza ameze neza Theo harya umaze kugira abakunzi bangana iki kuri YouTube channel kandi yitwa gute YouTube channel yacu yitwa Kugana Yesu Family Choir ndumva aho mperukira kureba byari 2025 n'abantu 800 ariko bari kwiyongera cyane kuva Yesu yajyaho amaze kwiyongera abasubscribe 500 mu gihe kitarenze iminsi 2 urumva ko rero abakunzi bacu bari gukomeza kuza kandi turabashishikariza ko baza kubera ko tubafite ibyiza byinshi muri comment bashyize kuri Yesu yabaroze bati twaye twarababuze ntabwo bongera kutubura ubu twaje tugiye kuzajya tubaha indirimbo nibura rimwe mu mezi 2 tuzajya tubaha indirimbo ntabwo tuzabicisha irungu tubafite ibyiza byinshi rwose turabararikira ko bakomeza gukora subscribe ndetse bakanasharinga kugira ngo benshi babashe kugerwaho n'ubutumwa buri mu ndirimbo zacu uko ibyo bintu bihenze kandi bigoye bizakunda bizakunda hamwe n'Imana twizeye ko bizakunda kandi babizi ko uretse iyo habaye ibibazo bitandukanye ubundi icyo twiyemeje ndetse gusenga Imana tukafatanya nabyo turagikora Monsieur Fidel Perezida wa Korali ibi bintu mubyakira gute kuba abantu mubona ko babararika hirya no hino mba mbabona mufite ama ngendo buri kwa mbere w'isabato ku isabato ndabona imibare ukuntu igenda itumbagira izamuka mubyakira gute mu by'ukuri Celeste iyo tubonye uburyo cy'urukundo abantu batugaragariza turushaho gushima Imana kandi tugakora cyane tukiyemeza guca bugufi kugira ngo dukoreshwe nayo kuko tubona ko ari umuhamagaro Imana yemeye ko muri iki gihe nk'iki ngiki korari Kugana Yesu yamamaza ubutumwa hirya no hino ku isi kandi twiyemeje kugenda uko byagenda kose twiyemeje kugenda twamamaza ubutumwa bwo kugaruka kwa Yesu nari narabyanditse ahantu mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka 2024 ushize tuganira mwari natubwiye ko muri guteganya urugendo twaganiraga ku ndirimbo yitwa siku urugendo rwo kujya mu gihugu cy'u Burundi twageze mu kwezi kwa gatatu sinzi icyabaye niba wenda ari ikibazo wenda cy'ibihugu bakirafunzwe cyangwa niba ari ikindi cyatumye mutabasha kujya urakoze Celeste ngira ngo kuri 24 z'ukwezi kwa kabiri gushize nibwo twari kuba turi Bujumbura ariko nk'uko bizi imipaka irafunze ntabwo byadukundiye Imana ntiyemeye ko tujya kuzira tariki ariko twizera tudashidikanya ko mu gihe runaka Imana izaba yemeye ko bigenda neza tuzajya ubundi kuvuga ubu hari izindi projet muri gutegura muri runaka imishinga yo buri akora ari kugana Yesu duhora mu mishinga ntabwo twigeze ducogora
nkuko tewe yaramaze kubivuga turimo turakora indirimbo wabonye iyo twasoye hari n'izindi ebyiri zimaze gukorwa nazo twitegura gusohora buri mu kwezi kwa kane kugitangira tuzabahereza indi ndirimbo nshyashya reka nabonye bararikire kandi si uko gukora indirimbo gusa kuko mu kwezi kwa karindwi guhera ku itariki 27 z'ukwezi kwa karindwi kugeza ku itariki 10 z'ukwezi kwa munani korari kugana Yesu yabateguriye ivuna rikomeye rizabera hari mu mujyi wa Muhanga tunararikira buri wese kuzitabira iryo vuna ndetse twifuza ko umuntu wese uzaba ari ku isi azarikurikirana mu buryo bw'ikoranabuhanga kandi tuzabararikira amakorari meza mukunda rwose twizere ko kubwo gufashwa n'Imana ivuna ryacu rizagenda neza joyeuse rero abakunzi banyu murababwira iki muri ibyo mufite ni byinshi bisaba umwanya bisaba amafaranga bisaba ariko no kubona abantu bari hafi niko nibwira hano murakoze cyane Celeste abakunzi bacu icyo tubasaba ni gukomeza baturi inyuma amasengesho n'izindi nkunga mu buryo butandukanye turabakunda cyane kuko tubona yuko barabikora batugaragariza urukundo rwinshi icyo twabatangariza rero nuko natwe kora kugana Yesu tubakunda tugumane ati vice presidente joyeuse muharakeye muri kugana Yesu natwe turagushimiye to by'umwihariko kuri zimbuga nkoranyambaga iryo saba abantu n'abantu bamaze kugira smartphone ari benshi cyane nubwo mufite birenze 20 bibaye 50 ntibyabagwa nabi bibaye 100 ntibyabagwa nabi niko nibwira namwe niba kumubwira simbi natwe niko twibwira turacyabakeneye baracyari bake kubera ko uko bakora subscribe niko babona ibihangano byacu kugihe tubishyiriyeho ubwo rero baracyari bake biyongere bagere ku 100,000 bazagere kuri miliyoni se kuki abaririmba indirimbo z'isi bashobora kugira miliyoni zirenga twebwe kubera iki tuvuga ubutumwa bwo mu ijambo ry'Imana utagera ubwo turabararikira ko bakora subscribe kuri YouTube channel dufite Facebook bakajyaho naho tunyuzaho ubutumwa dufite Instagram nayo ni kugana Yesu Family Choir dufite na Twitter ahose dukoresha kugana Yesu Family Choir bajyaho kugira ngo bazajya babona ibihangano byacu ndetse n'ubundi butumwa bubasha gusha ku mbuga nkoranyambaga zacu nkubaho tuba twagiye tuba twabinyujijeho bakabasha kubibona bakabango turi aha ngaha bakaba baza tukabana ikindi tubasaba cy'ingenzi ni ukutuzirikana mu masengesho turi mu murimo ariko nabo badutera inkunga yo kudusengera kubera ko umwami Satani nawe uyu murimo nawe ukoraga ntabwo yishimiye ko tuwukora ndagushimiye cyane ushinzwe discipline ndetse akaba kandi n'ushinzwe ibikoresho muri kugana Yesu Family Choir Théogène niyo mufasha ndagushimiye murakoze cyane n'ubundi butumwa busoza bw'icyo wenda twaba tutabajije ari ingenzi mushaka gutangariza abakunzi ba radio ijwi ry'ibyiringiro nka kugana Yesu Family Choir wagitangaza nta kindi kidasanzwe usibye kubashimira cyane by'umwihariko ya Celeste ndetse na mugenzi wa Valence uruhare ukomeye dashobora kwibagirwa kuri korali kugana Yesu mu buryo kimudufasha kwamamaza ubutumwa bwiza n'ukuri Imana ibaho umugisha kandi nanone turashimira abakunzi bacu bakurikirana ibihangano byacu kandi bakaduha inama buri munsi z'uburyo kimurimo twarushaho kuwukora n'ukuri inama zanyu turazibashimira yabo mu buryo bw'amasengesho yabo mu buryo bufatika bujyanye n'amafaranga mu bintu byose bishoboka mutuba hafi rwose Imana ibaha umugisha mu minsi ishize nabonye ka message kavuga ngo congratulations kuri kugana Yesu Family Choir kubwo indirimbo yanyu dusiga iby'isi yujuje abantu views miliyoni ese YouTube ntacyo yatangira kubabwira ngo namwe basunikiremo kujya nyine bikora neza kuryo washa kubakorera ngo indirimbo meza tuwe ndimwe urakoze cyane reka twakomeje dushimira abantu badufasha irango nuza kurebaho urasanga imaze kugera mu hafi muri miliyoni 1,200,000 bayikurikirana n'izindi nuko 200 nawe yageze ku 1,000,000 imaze kurebwa n'abantu 1,600,000 bisaga rero nkuko ubivuze bya bindi twakubwiraga ko tugiye kujya dukoreshwa dushoboye tugashyiraho indirimbo cyane nuko baba bakoza ku kantu
byibuze nko mu mezi atatu tubasha gukora indirimbo binyuze kuri YouTube channel kudufaranga duke abagenda baduha dukomeza gushyigikira umurimo w'Imana bakomeze bakande subscribe barebe bajye kuri YouTube channel barebe ibihangano byacu bazaba arimo badutera inkunga ikomeye cyane ndagushimye cyane Fidel Nsekarabanga president wa Kugana Family Choir murakoze cyane Kugana Yesu Family Choir igahogo imuhanga bavuga bati urugendo bagombaga kugirira Burundi imipaka irafunzwe ibyo nta kindi umuntu yabikoraho batari ko dutegereje ko ibihe bizagenda neza tukaba rwakongera rugasubukurwa batari ko kandi nanone turi gutegura ivuda rizambo kiranya mu kwa karindwi rikagira mu kwa munani nabwo turibwira ko bazagira ivuna ryiza batari ko kandi n'indirimbo nazo byibura buri meza biri tuzagenda tubagezaho indirimbo kugira ngo ibintu bikomeze kugera neza bati kandi twiteguye kujya hirya no hino mwivuga butumwa aho bagenda badutumira Imana yabidushoboza tukajyayo nini kintu cyo kwishimira baravuga bati na YouTube nayo turabona nayo iri gukora byibura ku buryo mu mezi atatu ishobora kudufasha tugakora video imwe ibyo navyo nandi maboko umuntu abayungutse hanyuma umurimo ugakomeza gukorwa niba bavuga ati wenda YouTube niyo yaba meza ne bakabasha gukora indirimbo imwe nabo bakikoramo bagakora yindi bagakora indirimbo ebyiri mu mezi yane safa biba ari byiza cyane hanyuma bagakomeza kuvuga ubutumwa bwiza binyuze muri iyi mpano Imana yabahaye kandi bayishimira ko iyo mpano yayibahaye nyine bimeze gute rero ibyo nibyo nakutangarizaga cyangwa twagutangarizaga muri korari Kugana Yesu Family Choir mukanya ahubwo turaza kwakira korari nanone yababimbuzi yo kumuhima bafite igitaramo gikomeye cyane bise ngo yaraduhetse mu myaka 25 bamaze mu murimo ngo bimeze gute turaza kubakira ahubwo reka nyemerera tubanze tuce ku gisozi ku itorero rya gisozi mu ntara ivuga tumwe muhima n'ubundi aha hari korari yitwa umuryango w'abungeri bakoze indirimbo bayita zaburi yo gushima ngo bari gutegura n'ibindi bikorwa bazakora mu runo mwaka bimeze gute abana basuye ku hanyuma ubwo berekanaga indirimbo bwa mbere igeze kuri YouTube channel ndetse kandi bayirikana abantu bari bari mu rusengero reka umva uko twaganiriye mukanya abarimbuzi bahageze indirimbo nshya yabo bayise zaburi yo gushima indirimbo kandi beretse no kubizera muri gahunda yo gutangira isabato kuwa nyuma ari nabwo bamaze no kwishyira kuri YouTube channel yabo ndi Salasaba Imana ndabasiye kugira ngo tuganire umuryango w'abungeri ikaze kuri bo turi kumwe na president yitwa Eugenie Mukawera Eugenie muraho neza amakuru ki muri korari umuryango w'abungeri murakoze muri korari umuryango w'abungeri tubashima Imana mbere na mbere rero twatangiye ari abasore b'abajia hatarimo abagore cyangwa abakobwa korari yatangiye 2004 ariko kugeza size ngizi Imana yaduhaye umugisha turi abagabo n'abagore bafitemo n'abana n'abasore n'inkumi turashima Imana ubwo kugeza ubu mwatangiye ryari kandi ubu muri bangahe twatangiye 2004 no korari abungeri yavutse twatangiye turi benshi ariko tuza kugenda duhura n'ingorane bamwe barimuka abandi turatandukana mu by'ubuzima barasinzira ubu tuvugana turabaririmbye 21 duhagaze neza turashima Imana yacu ko iturinze kandi idukoresha niba imibare yanjye yihuta neza kuva muri 2004 turi muri 2024 hashize imyaka 20 turi kumwe kandi n'umutoza wa korari ni Salem
Josue Dukundane. Salamu, muri iyo myaka 20 mufite miki? Ya murakoze cyane. Mu myaka 20 dufitemo indirimbo twagiye dukora twagiye dushyira hanze ubwo nyi ndavuga ku kigendanye n'imiririmbire yacu. Hari amajwi twakoze indirimbo ziri ku majwi dufite volume zigeze kuri enye ndetse n'amashusho dufite volume eshatu ya gatatu twayibashinze umwaka ushize ubu rero navuga ko twatangiye gukora ku muzingo wa kane muzingo wa kane w'amajwi n'amashusho yego byose biri kumwe mwe mugenda paralele bo mbere twagendaga dusiganaho kuko twari dufite amashusho imizingo itatu amajwi dufite imizingo ine ariko ubu ngubu umuzingo wa kane ku mashusho ufite indirimbo nshyashya n'ubundi zitari mu ma audio yabanje ngo ni indirimbo nshyashya bari buze kumva ntabwo ari indirimbo bigeze kumva wenda ku ma audio yatambutse urakoze cyane ni muri introduction Umutoni Ange ni umwanditsi wa korari umuryango w'abunge ne Umutoni Ange indirimbo mwayise zaburi yo gushima busanzwe zaburi y'ijana niyo yitwa ngo zaburi yo gushima mwaba ari mwisi mwese mwe n'iki byose ni zaburi y'ijana muri kuririmba hano muri iyi zaburi muravuga iki kwa urakoze iyi zaburi turavugamo gushima gukomeye ku muryango w'abungeri twagiye duhura n'ibigoranye nk'uko president yabivuze twahuye n'abavandimwe bacu twabanaga mu murimo bamwe twavuze ko basinziriye abandi bagiye bimuka kubera ibibazo by'isi ariko kuri ibyo byose turacyahagaze kandi turacyashima hari byinshi rero twagiye duhura by'amagorane mu myaka yashize hanyuma uyu mwaka Imana yongera kudutangiza neza kwa dufite abavandimwe bacu babiri bafata urugendo bakora impanuka ubu muri uyu mwaka twari kuba turimo kurira turizwa nuko twabuze abavandimwe babiri ariko umwe ntahari undi turi kumwe rero nta cyatubuza kuririmba zaburi igisingizo cyo gushima Imana murakoze urakoze cyane hari wari rwita byumva ati zaburi yo gushima gahita avuga ati buriya bahise baterura zaburi y'ijana gusa ariko numva mwazanye mu n'ubuhamya bwanyu bwite butuma mushima Imana Habiyaremye Viane uzwi nanone ku izina rya Munezero ashinzwe ikinyabupfura discipline muri korari umuryango w'abungeri mubihuza gute na bibiliya rero kwa gushima nanone Viane we urakoze cyane tubihuza kuko ijambo ry'Imana nk'uko ribivuga ntago washima udafite icyo kinyabupfura na discipline iyo discipline rero niyibanza hanyuma tugakurikizaho gushima ikindi navuga kuri iyi ndirimbo ya zaburi twasohoye uno munsi ntekereza yuko ikomatanyijemo byinshi abarimo kwiga imigisho y'iki gihembwe bo bari buze kuza kubasha gusobanukirwa ni ibiri muri iyo ndirimbo icyo nakwifuriza buri muntu wese yaba umwizera w'itorero ry'abadivantiste yaba atari umwizera w'itorero ry'abadivantiste nuko namukumbuza kuzakurikirana iyo ndirimbo harimo amagambo meza adashingiye kuba uri umudivantiste ahubwo ashingiye kuba uri umuntu aho waba uri ahariho hose kandi ufite umutima ushima kugira umutima ushima Bibiliya iti mushime mu bibi no mu byiza Affaires sociales arashinzwe imibanire myiza cyangwa se imibereho myiza muri korari umuryango w'abungeri ni Herdione Nkundizera amakuru ki amakuru ni meza iyi ndirimbo ubwo ndibwira ko ari agaseke karimo byinshi mukozemo ubwo ni imwe muri zingahe zindi twavuga ko zigiye gukurikiraho bo ni imwe mu ndirimbo icumi turi guteganya gukora kandi tukarangizanya na uyu mwaka wa 2024 zose zagiye ahagaragara haba kuri audio haba no ku mashusho uyu mwaka ugomba gusoza byose tubishyikirije abakunzi ba umuryango w'abungeri aha wabyumvise rero ko mu migabo n'imigambi ya korari umuryango w'abungeri harimo mu gaseke indirimbo icumi iyo bahereho ya mbere ni yitwa zaburi yo gushima
turi kumwe kandi n'umukuru w'itorero ushinzwe ikorari ku itorero rya Gisozi ni Alexi Maniriho. Erida, tubahaye ikaze mu itorero amakuru. Amakuru ni meza, murakoze cyane, turabashimye natwe kuba mwahisemo kubana natwe uyu munsi. Uwiteka dukora ibikomeye, natwe turanezerewe muri korari abungeri. Murakoze cyane. Uri umukuru w'itorero unashinzwe ikorari, uzi ko hari igihe umuntu aba mu rugo yaba atanahari ntibabimenye ko adahari, cyangwa se umuntu akaba ku rusengero gutya, cyangwa itsinda ryaba rihari ryaba ridahari bakabona nta cyahindutse. Iyi korari umuryango w'abungeri ifashije iki itorero rya Gisozi kuba mubafite umugisha mubibonamo n'uwuhe? Tuyifitemo umugisha ukomeye hano ku itorero rya Gisozi, ko ni korari iganduka, korari yitanga. Nubwo yatangiye ari inyantege nke, ariko uyu munsi ihagaze neza. Naba bayirimo abenshi bashoboka bataratangiranye nayo, kuko abenshi batangiranye nayo bari urubyiruko, bahura n'ingorane mu kugira ngo banakirwe. Niyo mpamvu natangije mvuga ngo Uwiteka dukore ibikomeye, natwe turanezerewe uyu munsi wa none. Nk'itorero rya Gisozi ifasha umurimo w'Imana gutera imbere, ifasha umurimo w'Imana kwamamaza ubutumwa bwa Kristo umwami wacu. Bamamaza ubutumwa mu zihe ngeri? Babicisha mu buhe buryo? Muyobozi, babicisha mu buryo bwo kuririmba, babicisha mu buryo bw'itsinda bwo kuzamura ibikorwa by'iterambere by'itorero, kuko dukorera mu matsinda. Igihe cyose dukeneye itsinda ryabo turababona, kandi baritanga, baraganduka. No mu busonga bajyamo se bazayikuhe indirimbo y'ubusonga yabaye iya mbere muri iyi ntara yacu ya Muhima, igihe twari dufite gahunda y'ubusonga. Yego, nabyo barabyumva. Hari mu gihe cya Pasteur Safi, igihe Pasteur Kagimba Safi yakoreshaga irushanwa ry'amakorari ku kijyanye n'ubusonga. Korari Abungeri niyo yazanye igihe cyavuga ngo baririmbye ngo ntabwo bitabira ubusonga. Oya, umuryango w'Abungeri barabyitabira. Uretse n'ubusonga na camp meeting bahagaze neza. Wow, ni umwaka ushize rwose ndatekereza ko nta korari yabagiye, kandi na n'uyu munsi ndatekereza yuko bazaba bahagaze neza umunsi tuzaba twagiye muri camp meeting. Urakoze cyane. Ariko se iriya ndirimbo uyibonye se mukuru w'itorero? Hari wanayibonye mbere nk'iri bwo uyibonye mu rusengero? Wowe ushobora kuba wayibonye mbere ahari, ntawamenye. Buriya rero kandi nkubwire, iyo umuntu avuze ngo ngiye gushima, nuko haba hari byamucengeye, byamwuzuye. Inyarwanda n'uwaciye umugani ngo akuzuye umutima agasesekara ku munwa, ni ibyishimo n'umunezero baba bafite. Kandi buri muntu wese mukuri waramutse uri muzima yarakwiye gushima, kuko iyi ndirimbo yo gushima ni urugero rwiza, kuko umuntu uba hadashima ntacyo yazageraho. Uba hadashima ntacyo yazageraho. Abafaransa babise les ingrats, abantu batajya bashima uko byamera kose. President ndagarutse mu mashusho rero maze kubona hariya ku rukuta rwo mu rusengero, nabonyemo mwibwe muri ahantu imbere ya decoration, nabonyemo abana batoya, nabonyemo abizera, sinzi niba ari abizera muri rusange niba ari itsinda ry'abakunzi banyu. Ye, tubwire ibyari byo. Urakoze. Uko wabibonye, nabizera, n'abana bacu, n'abakunzi, ni bamwe mu baririmbyi bagenzi bacu turirimbana hano bagize amakorari yo ku Gisozi, bose ingeri zose bari barimo. Abizera bose nuvuga ngo mwarabatumiye, nabo bose bagira uruhare mu gufatwa kwa amashuri. Barabatumiye baraza, uko wabonye abana kuva ku muto yakugeza ku mukuru bose bari. Imbo yarakunzwe turirimba hano, barayishima itaranasohoka. Baratubwira ati iriya ndirimbo umuntu mwahora akakubwira ati uzandika ko tutarayikora, badutera avantage, baratuzamura, baratubwira ati vuba cyane, tubona ko ikunzwe cyane rwose, kuva ku mwana muto yawe igakuvuga akaririmba zaburi kugera ku mukecuru uzampe zaburi. Ibyo byatumye duhita tuyikora cyane, kuko abantu bari bayikunze kandi babonye ko twari dufatanyije nabo ingeri zose. Rero bigaragaza yuko ubutumwa burimo bwanyuze imitima y'abantu, koko abantu bongera kwiyumvamo ko gushima ari ikintu cy'ingenzi mu bana b'Imana. Ye, byinshi barabyiyumvira muri iyi ndirimbo Presidente Eugenie Mukawera. Ndagushimye cyane. Urakoze cyane. Salemu Josue, niba ndawe ndakubaza kuri aya mashusho, hanyuma nkana kubaza imigabo n'imigambi 2024. Yes, bitwarire hamwe. Murakoze. Ari icyo Presidente yarakomojeho kugira indirimbo, indirimbo bwa mbere tujya kuyiririmba mu iteraniro bisanzwe, twaringiye mu kwezi kwa cumi na kumwe.
abantu barayikunda kuruta uko tutabitekerezaga twumvaga twebwe ari ibintu byacu dushaka ko gusohorera mu ndirimbo nk'uko wa mugani umunezero yageze kubivuga umwana w'imigisho biza mu ry'ibanze hari uburyo bavuze ko ngo ibyiyumviro byacu iyo dushaka uko dushaka kubishyira hanze biboneka muri kino gitabo cya Zaburi rero harimo imirongo myinshi itandukanye yo muri icyo gitabo turatangiye ibingibi mubonye nyine nibyo dutangiriyeho kandi ibizaza n'ubundi amashusho meza nk'aya ngaya izi ni ndirimbo gukenda ziracyari mu gaseke yego YouTube channel kandi ni kimu basaba abantu muri iyo nzira y'ikoranabuhanga nzira y'ikoranabuhanga turasaba ko badukurikira hari ugusubscribinga ku bantu batarabikora ni umuryango w'abungeri niko twitwa ni kuri YouTube waza kudusubscribinga barebe indirimbo bagende bazisharinga izo ari ukunde ndabizi ziriho kandi nyinshi cyane cyane n'ingiyi nayo ndayibashishikariza cyane hari n'izindi mbuga nkoranyambaga hari Facebook page ni umuryango w'abungeri hari na Instagram umuryango w'abungeri aho hose tutagira ngo bagende badufollowinge badukurikire kugira ngo bajye babona amakuru yacu ku gihe harateganywa n'ubundi umunsi wo gutanga izi ndirimbo abantu bakazumva ibihangano byacu muri rusange ndagushimiye cyane Salemu Jose Dukundane umutoza wa Parare umuryango w'abungeri yego murakoze cyane sekrete bw'imigabo n'imigambi mirongo migari mihaye 2024 mukavuga mutima nzabidufashemo niheye murakoze sibye kuvuga ubutumwa mu ndirimbo nk'uko amaze kubivuga ariko turateganya n'igitaramo cyo gushima kwezi kwa gatanu turifuza kubanamo n'abakunzi bacu bamwe barabizi abandi bazabimenya hanyuma ikindi duteganya nuko twifuza gufasha hari igikorwa turimo guteganya tuzabitangaza neza muri icyo gitaramo igikorwa cyo gufasha umuntu utishoboye turayiteganya mu kwezi kwa gatandatu no kwa karindwi hanyuma twateganyaga ivuna ariko turariteganya n'ubundi Yesu abaye akiturinze turateganya ivuna mu kwezi kwa 11 hanyuma rigasozanya n'igitaramo n'ubundi gishima Imana ko dusoje umwaka ntekereza ko ibindi byo tugenda tubikora dufatanyije n'itorero dufatanyije n'abanyarwanda muri rusange nk'uko dufite igikorwa imbere cyo guhumuriza abacitse ku icumi urakoze cyane umutoni Ange umwanditsi wa korari umuryango w'abungeri ndagushimye cyane murakoze namwe munezero discipline akorara abungeri tugiye gusoza uyu mwaka ari imyaka 20 twifuzaga ko twazasoza dukoze anniversaire y'uvuna rigasozwa na anniversaire y'iyo myaka 20 turi mu murimo kandi dusoza iryo vuna ariko tunatangira nanone dukomerezaho uko iyo vuna rizaba risoje n'imbaraga rizaba rifite tukazazamuka tugakomereza aho ngaho ndumva mufite projects nyinshi kandi nziza ndagushimye cyane Habiyaremye Vianney uzwi nka Munezero ushinzwe discipline muri korari mu muryango w'abungeri yego namwe ndabashimye urakoze cyane ndagushimye affaire sociale Herdion Nkundizera urakoze cyane murakoze namwe ye umukuru w'itorero dusoza rero niyanjye kuvuga ngo muri kwa platform muri kwa umwanya wo kugira ngo baririmbe izi ndirimbo bazimenyekanishe mubabwire ibyo by'ikoranabuhanga turimo general conference iradushishikariza ikitwa digital evangelism ivuga butumwa rinyuze muri ubwo buryo bw'ikoranabuhanga ndashaka kumenya niba n'itorero namwe mubari inyuma no muri ubwo buryo bwose niyo mishinga ikomeye n'ubwo bavuga imishinga yose bafite barayizana bakayizana mu nama y'itorero tukayisuzuma nyinshi turayishyigikira nta niyo tudashyigikira kuko urebye nubwo ari iterambere rya korari ariko ni iterambere ry'itorero rya Gisozi turi kumwe nabo rwose turabashyigikiye kandi igihe cyose badukeneye baratubona ndagushimye cyane umukuru w'itorero ushinzwe korari Alexis Maniriho ku itorero rya Adventiste munsi wa karindwi rya Gisozi yego murakoze cyane natwe turabashimye Imana ibahe umugisha Ya ze ikini, ndi kona kaza ndi kona shenda, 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 ndi kona kaza ndi k
ni korari y'umuryango wabungira indirimbo yabo iri kuri YouTube channel wagirayo ukayireba kandi bavuga bati dufite n'izindi byibura 10 ziri mu gaseke ubwo ni 9 zisigaye tuzagenda tubagezaho muri uyu mwaka batariko kandi turategura no kuzakora ivuna turategura igitaramo kizaba gisoza ivuna ndetse tushobora no kuzaba n'ubundi byose tukabihuriza hamwe tuniziza isabukuru y'imyaka 20 tuzaba tumaze mu murimo batariko n'ikindi kintu gikomeye cyane bari gutegura bivuga bati turashaka ko muri bino bihe twegereje mu gihe twibuka genocide yakorewe abatutsi ku nshuro ya 30 bati twifuza ko ari abo twazagira icyo tubafasha kandi byo ni ibintu byiza cyane ndetse n'andi makorari akwiriye kuba yabigira ibyayo mu bihe nk'ibyo hanyuma bagafasha abantu bakabahumurizamo ndirimba ariko kandi bakabafasha no mu buryo bufatika ibyo ni ingenzi cyane kandi reka witeka imana izabibafashemo nkuko babyifuza ndetse n'itorero ubwaryo riravuga riti natwe turi kumwe nabo gatanu kuri gatanu turakorana umunsi ku wundi ibyo rero iyo bakoranye n'itorero bagakorana neza bigera kure kandi bigatanga umusaruro mwiza reka tuve ku gisozi tuze gato tuze ku ntara tuve ku itorero tuje ku ntara gisozi ibarizwa mu ntara ivuga ubutumwa ya Muhima ku Muhima ababimbuzi korari y'abagabo iyi korari rero baravuga bati yaraduhetse imyaka 25 tumaze mu murimo twari turi ku mugongo twari duhetswe dusimbizwa ibintu bigenda neza cyane bati rero ku itariki ya 9 tuzahurire muri Kigali bilingual church ya Iremera tubabwira uko byagenze muri iyo myaka yose indirimbo y'abahise urukundo ni indirimbo nkunda cyane ndetse na benshi bakunda nkuko mbizi neza reka tuyumve gatoya ndaje mu kanya mbakira abo turi kumwe muri studio nta buryo wabasha kubisobanura uburyo yacunguye umuntu w'umunyabyaha maze ku musaraba kiba ari igihamya kidashidikanywaho cy'urukundo Imana ikunda umunyabyaha aho ava akagera yese turi kumwe nabo rero kugira ngo tuganire muri kano kanya abakunzi rero bababimbuzi ndetse abakunzi b'ibitaramo byiza cyane reka tubehe linye yo ku isabato Moise Nzabandora ni perezida wababimbuzi Moise tugwaye ikaze muri studio za Radio Ijwi ry'Ibyiringiro murakoze cyane nanjye ndamukije abaduteze amatwi muri uyu mugoroba mbifuriza umugisha w'Imana nubwo ijwi ritameze neza turagukamura nta kundi nakugiye kuri gongoza cyane yego duhaye ikaze kandi Charlotte musabye Imana akaba ari umunyamabanga w'abanyamuryango ba korari ababimbuzi kaza muri studio za Radio Ijwi ry'Ibyiringiro Celeste urakoze cyane ndamukije abateze amatwi bose Radio Ijwi ry'Ibyiringiro tubagiye kubana muri uno mugoroba Imana iduhane umugisha muri nkabangaye buri abakunzi bababimbuzi ufite registre mwiyanditsemo ntago byakunda kuba muri registre kuko mu gihugu hose mu ntara zose dufite abanyamuryango rero hari abari mu bitabo tubana nabyo umunsi ku munsi hari n'abatabigaragaramo bitewe n'ibice bagiye baherereyemo ariko turabizi ko dufite umubare munini w'abanyamuryango bakunda korara ababimbuzi bafite urukundo rukora se cyangwa n'urwo ku magambo gusa ntabwo ari bose ariko ngira ngo kuri iyi nshuro tuzabona benshi baruta batuwe bakora ku myaka 25 tugwaye ikaze muri studio za Radio Ijwi ry'Ibyiringiro murakoze cyane
Yes, Thierry Rutikanga numuririmbyi muri korali ababimbuzi. Thierry nawe ikaze. Murakoze dusuhuje abakurikira radio ijwi ry'ibyiringiro bose aho baherereye hano mu gihugu hagati, kandi tuzi ko n'abari hirya yacyo bashobora kumva radio ijwi ry'ibyiringiro ku zindi platform zayo ikoresha. Aho hose turabasuhuje kandi tubifurije amahoro y'Imana. Murakoze cyane, tugwaye ikaze. Murakoze. Moyizere kangaruka iwawe muti yaraduhetse. Yaraduhetse ku mugongo. Imana ni nziza, mamaze menshi. Bamwe babirebesha amaso ku myaka yashize ku ndirimbo twahereyeho, abandi babibona ku mafoto atandukanye bati esaha mwese murimo kuva icyo gihe kugeza na n'uyu munsi. Dufite Imana igira neza kandi dukunda. Niyo rero ifite ubushobozi bwo kuduheka twese ikatugeza aho tugeze uyu munsi. Niyo mpamvu tuje kuyihamya. Yahetse ite nyine bo hari igihe bimwe tutabasha kubisobanurirana ku rwego rw'imyumvire, ariko ntabwo Imana iheka nk'uko twe tuzi mu kigoma. Ahubwo ubuninzi bwayo ku mpagarika n'ubugingo mu bikorwa twagezeho mu ivugabutumwa intambwe ku yindi twabonye ukuboko kw'Imana. Nubwo buryo yaduhetsemo mu bikorwa byose twakoze no kuzamuka imisozi no kumanuka ibaya n'intambike. Rutikanga, iyi myaka 25 ngira ngo muri kubitegura ari muzabisangiza abantu mu buryo bwagutse kuri iyi gahunda nyirizina yaraduhetse muri iki gitaramo. Mwabonye miki ibyiza byinshi, ibibi byinshi, byiza gusa simbizi. Yes, kaze. Nta gushidikanya twabonye ibyiza byinshi kurenza ibibi twagira. Umurimo w'ivugabutumwa biciye mu buririmbyi ni umurimo ukomeye. Ndabizi ko nawe umunyamakuru urabizi neza ko umurimo w'uburirimbyi mvugabutumwa ni umurimo ukomeye, bitewe n'aho abaririmbyi bajya, intego baba bihaye. By'umwihariko rero bije kuri korali yacu ababimbuzi, ukurikije uko twatangiye turi abahungu batoya tukaba tugeze kuri iyi ntera, twese turi abagabo, ibikorwa byinshi twakoze, ingendo twagenze, imigezi twambutse. Rutikanga, ivuga ati ibikorwa byinshi twakoze ntabwo byumvikana neza mu itangazamakuru. Ni nk'ibiki, kimwe, bibiri, bitatu, simbizi? Biragoye gusobanura, abantu barushaho kubyumva neza. Mwakoze ibi ngibi muri aka kanya no mu minota dufite. Gerageza. Ariko ababimbuzi dufite imizingo igera ku 10 y'indirimbo ziri audio. Dufite indirimbo z'amajwi. Dufite imizingo igera kuri 7 y'indirimbo ziri dufite zigaragara ku mashusho. Ababimbuzi niba ngibuka neza n'umuyobozi yaza kunyungana kudukoza amavuna atari munsi ya 15. Wow. Harimo nayo twakoze ari hanze y'igihugu. I Burundi, gira Burundi. Na za Rusizi. Kandi aho hose ntabwo ari hahanda abantu binyabya ngo bagende bagaruke. Tukagenda tukabayo kuva ku itariki ya mbere kugeza ivuna rishoje ibyumweru bibiri. Ibi byose ni ibikorwa Imana yagiye itwereka. Twaririmbye mu gihugu hose. Korali yacu ni korali iririmba ku hanyuma dutangira isabato, ku isabato byo niko ni buri munsi. Ku cyumweru aho cyangwa se ku wa mbere w'isabato. Urumva ibyo byose ni ibikorwa Imana yagiye itwigaragariza mu by'ukuri. Dukurikije imbaraga dukoresha, ubushobozi bwacu, Imana yaraduhetse. Byose mukabinyuramo bigakunda na budget mwa mudavuga abantu bapanga budget nta mafaranga bafite. Ntabwo tuzakora uyu mwaka, tuzakora ibinini, amafaranga ari hehe? Ntayo. Ntabwo twakenye kubera ko twakoze ibyo bintu. Oya. Ahubwo imibereho yacu arushijeho kuba myiza. Ngira ngo mu nyamabanga w'abanyamuryango arushijeho kubivuga. Ni igice tudashobora kwirengagiza cyane. Kuko muri ibyo bikorwa byinshi tugira kandi biremereye, abanyamuryango bafitemo akaboko karemereye. Kuko nawe urabizi ukurikije ivuna icyo risaba. N'imbaraga ritwara. Urabizi amafaranga babikeneye. Ntabwo abaririmbyi b'ababimbuzi umunani dushobora kubona ayo mafaranga. Hari n'ikindi ntakubwiye, dufite n'insengero twubatse. Ntabwo bigarukira muri ibyo gusa. Nibyo navugaga ngo mvuge mu mvugo yumvikana. Ibyo byose rero, haba kubaka insengero, gukora amavuna, gukora iyo mizingo, kwambara amayiniforme, imodoka tugendamo, ibyo byose dushima Imana ko yagiye idufasha ikaduheka. Ariko kandi twakwirengagiza n'igice cy'abanyamuryango bacu badufasha umunsi ku munsi. Yego.
ibintu bikagenda bikoreka ati Imana yagiye ihindura ubuzima bwacu sekretari w'abakunzi ndabugara kwa mukanya nge naho zende bakunda imbo zanyu ejo bundi ejo ndeba ama video yo mu myaka yatambutse nabonye akantu ndakavuga muri ururimi Moise uzi ikinyarwanda neza mwambaraga makote bikarangira makote asa na hari yabambaye donc amakote kwabana rabaruta nyine ukabona ariko uyu munsi wabareba kubona none wa makote barayambara ukabona mwe mwena gomje mubireba nutwe dufoto twa muri ibyo bihe muri iyo myaka yatambutse mukavuga muti Imana iratangaje ahubwo ari amakote yagaragaza kwizera ko tugomba kuzagera igihe kujya kibagera akabakuza cyane cyane igihamya gikomeye ewe data ndararebye Moise donone niye narebaga agasekana bo nta n'ubundi urandeba ngo urakare ariko rero nayo iryo kote ubu mpere kujya rutiganga mvuze ati Imana yaradukujije ntabwo twakeneshejwe n'uwo murimo w'Imana tubamo yego nibyo kandi nibyo gushimira Imana hari igihamya haba ku myambarire haba ku mikorere y'umurimo urwo rugendo rwose ruduhindukira imbaraga zigaragaza uko Imana yatwigaragarije imyaka 25 ni ikintu kiremereye ni urugendo rurerure ndetse uyifite ukaba utarashingirwa batangira kukwibazaho bivuze ko atari mike rero iyo korari rero kubona ikora imyaka ingana gutyo n'uyu munsi ikaba igihari kandi kibihamye nibyo gushimira Imana nibyo gushimira Imana none se secretary Charlotte wowe ubwo uravuga mu izina ry'abandi benshi kuki mwavuze muti iyo tugiye kuyikunda tunayibibwire tunagaragare n'abantu babimenye bose ko turi abakunzi bayo ndetse n'abandi bantu mubiziranyeho by'umwihariko hari impamvu byanga bikunze mvuga muti ababo dukunda indirimbo muri rusange ariko ababo n'umwihariko impamvu nabakunze by'umwihariko jyewe ntekereza ko n'abandi ariyo bahereho ni korari ikorwa imirimo umurimo w'Imana ariko ukabona reka mbivuge mu rurimi rw'icyongereza ntago ari business oriented kino korari yego ntago babikora nk'aho ariho bateza amaramuko cyangwa inyungu z'ubuzima ahubwo babikora nk'umuhamagaro icyo nabakundiye ntekereza ko n'abandi mu rundi mubare munini aricyo ubakundira muriyegeranya rero murabibwirana ati nagira korari ndayikunda nagira ndayikunda ruvuga ngo hari abantu mubiziranye n'umubare munini ko muri abakunzi bayo ubwo mufite na za groupe za WhatsApp nta wamenya ubu ibintu birashyushye kiri kuganirwa ni muri yaraduhetse yego yego icyo kiri kuvugwa haba ku ruhande rw'abanyamuryango birumvikana ko ari mu myiteguro ariko ntago n'abanyamuryango basigaye abazitabira igitaramo dufite bazabibona umva umenya hari n'abazagura imyenda mishya rekata imyenda mishya rwose zazamo nta mbese ni mwenda w'ibi birori mwenda w'ibirori nzaza kureba mwambwiye se dressing code nanjye nkazaza nambaye byabaye nk'ibigorana usanga umuntu umwe aca mu gikari ati mbese ngura agakanzu k'irihe bara abagabo n'abatese ni akahe gakositimu nazambara ku buryo kazaba kamfitinze neza mbese nyiramaso yerekwa bikibinda kirebera nahawe kuzaza nawe uzabibona ko igitaramo abanyamuryango biteguranye na korari okay yaraduhetse reka tujye ku itariki ya 9 Rutikanga tariki ya 9 mubivanye ku muhima kwanza mubijyanye Kigali by Lingo Church ku muhima nawe burya hari urusengero runini ariko ubwo hari impamvu birumvikana biteguye gute bimeze gute n'ibyo byose ntabwo ndi buvuge cyane ku cyurusengero kuko tero ni ry'Imana kandi natwe turab'Imana biravuze ngo muhima ni iwacu iremera ni iwacu kuko bose turi abizera bitaro by'abadivantisi yes ikijyanye rero nuko uriya munsi uteguye ni umunsi tumaze igihe dutegereje ni umunsi abakunzi bacu nabo bategereje ni umunsi twumva dufite imigabo n'imigambi hari yo kongera kugirana irindi sezerano n'Imana kuko mu myaka 25 ntabwo aribwo dushoje umurimo ahubwo kuri twebwe tumeze nk'aho tugiye kuwutangira igitaramo tuzahera mu gitondo turi kuri Bayrengo Church aho tuzateranira mu gitondo
abanyamuryango benshi bacu barabizi. Amateraniro azasoza nkuko bisanzwe, ntabwo twebwe tuzavaho ngaho, n'ubundi tuzaba turi aho ngaho. Ariko reka mbwira abantu ko impungenge zirahari ku bantu benshi bibaza ngo bayirengo mbese izakira abantu tuzaba dufite. Turashishikariza abantu kuzazinduka, kuko dushobora kugira uruhare mu kwicaza abantu, ariko urusengero ntirwuzura ntacyo tuzaba tugishoboye. Niyo mpamvu dusaba abantu kuzazinduka ku isaha ya 7:30 zuzuye, tuzaba dutangiye gahunda. Ntabwo ari ukuhagera, ahubwo ni ugutangira. Biravuze ngo abantu bakwiye kuzaza mbere mu masaha abiri uhereye igihe amaterano y'abadivantisti asoreza, saa sita kugera 7:30. Turibwira ko rero uriya munsi uzagenda neza. Twariteguye mu buryo bwose buhagije, ndetse rwose nta n'icyo ntekereza ko gisigaye kititeguwe, ahubwo turindira itariki. Tuzi neza ko Imana iri kumwe natwe. Anabaro witwa Twahirwe Jean Nyarutarama ati turi kumwe, ategana ikiganiro ni cyiza, ababimbuzi arabakunda. Ubwo Jean Twahirwe, reka twibwire ko tuzahurira muri kiriya gitaramo cy'ababimbuzi ku isabato hariya muri Kigali Bilingual Church. Ibintu bimeze neza cyane, abantu bazaze basengere, n'ahantu hari urusengero rwiza, bamwe baba bari no hejuru ku buryo ubasha kureba igitaramo neza cyane. Moyize, muzafatanya n'izihe korari z'indobanuro? Of course niko mbyibwira rwose neza. Mbo wenda sinekereza ko twese twahuza iyo mvugo, ariko wenda nta n'ukundi wabyita. Dufite korari nyinshi zitandukanye zisanzwe zibana n'ababimbuzi, ariko umubare w'izizaririmba si cyo gihamya cyizo tubana gusa, ahubwo ni uko ari zo zo kuyo tariki nyine. Harimo korari abakurikiye Yesu Kagira, harimo korari babwire Yesu Yesa Muto, harimo korari de Clarion Bon Ministry ngwiki yego, harimo korari Life banyama nyina kanzu nyamakara kamaranga mutima ni hariya niho mbarisa burya se eh. Ok, nari nzi ko ahantu hose nkubona na jiri utagira ahantu wane. Oya nyine aho nanditse ni hariya, hariya niho mfite membership. Ok, dufite korari Light Family ituruka burya se ari korari utazi aho ituruka, i Rubavu ndabizi nyine mu makuru ndahabona. Tukagira korari izo nizo munahure muri UGF right? Yego. Abakurikiye Yesu babwire Yesu na Light Family n'ababimbuzi muriye muri UGF yego, Unity Gospel Family birumvikana, numva ko mbizi uzaba wagize ibirori ibyanyu ndabizi ntacyo. Hanyuma rero twibagirwa korari ituruka ahantu ushobora kuba utaragira Rusizi. Kuko se ubu se naba ntaragira Rusizi nkaba ubwo nahita mfa titre y'umunyamakuru yitwa mu biganza byera ndanayizi none yo ku itorero rya Kamembe. Harimo witwa Munezero Emmanuel uririmba w'ubwanwa bwinshi ahese ubwo ndanuka ngo sine kana bufotoye uzakikurikira urebe. Rero korari nkubwiye nizo ziteguye gufatanya natwe, kandi zarabitangiye mu myiteguro. Dufite ibihamya byinshi bigaragaza ko ziteguye neza, natwe tuzitegereje. Tukagira n'abandi bashyitsi batandukanye bazaherekeza mu makorari, abazaturuka mu ntara zose z'igihugu, ndetse birashoboka ko dufite n'abantu bamaze kutugaragariza ko bazaza baturutse mu bindi bihugu baje kwifatanya natwe mu gitaramo no kwizihiza ibirori bya korari ababimbuzi. Korari ababimbuzi popularity ifite, gukundwa, abantu bayo barahari, babakurikiye Yesu barahari, bababwire Yesu barahari, ba Light Family bazaba bamanukanye i Rubavu, the Clarion Choir Ministry korari uzabwira ndetse no mu biganza byera yego. Korari muzazimanikinga gute mwize ko numva ari nyinshi kandi zose ntayakana bavuga ngo iyi ni underground ngo reka tuyihe akaririmbo kamwe. Ibintu byose bijyana no gutegura kandi bikajyana n'ikizaba kigendera uwo munsi. Ubwo umubare w'amakorari ntabwo usobanuye ko ari umunsi w'amarushanwa, ahubwo ni umunsi wo guhamya no kuririmba. Rero nuhagera uzabona uko bipanze kandi uzahavana igisubizo. Sintekereza we ngo wifuzaga zingahe cyangwa se haraburamo izihe, ahubwo izo zihari nyine nizo zaringanijwe ku icyo gitaramo. Ubwiri ziburamo se nizo tutavuze amazina.
ikiriho nanje mperutse guhurira n'abayimbuzi ku mwizindiro ntabwo wari uhari yego baza rutikanga umwanya wawe nawe uririmbyemo neza akada wambaye uniforme yaya ndi akazi yashire ariko n'ubundi ntuzayisige yumva rwose ukuryumva nararirimbye yego yes hanyuma se uruhare rwanyu ruraba uruhe uretewe ndakuba muri kubiganira no kugira gute sinzi niba abakunzi banyu nabo mubateguriye umwanya wihariye wo kugira icyo batangaza hari bagasuka amarangamutima yabo hari imbere nanjye nkibonera amajwi meza yo gutahana sekretari namwe se muzaza tumurebe nkatwe twese basanzwe cyangwa babakunzi b'umwihariko namwe mufitemo ijambo muri uwo munsi urakoze cyane ntekereza ko umuntu abwiye undi cyangwa nuko twabwira ko ariko tuyikunda ariko bidafite imirimo nta gaciro byagira nkuko babivuga ntago bashoje umurimo ahubwo barawutangiye nicyo gihe rero nirwo ruhare rw'abanyamuryango kwereka ko ari yacu ko tuyikunze tuyishyigikira tuyitera inkunga mu bya bikorwa bitandukanye bakora birimo amavuna kubaka insengero ingendo hirya no hino birumvikana ntago umurimo bakora wakorwa n'abaririmbyi umunani gusa ahubwo uruhare rwacu rukenewe cyane kurenza ikindi gihe rwabayeho 0783136697 iyo nomero wayihamagara ukavugana n'ababimbuzi bari muri studio live 0782686626 nayo wayikoresha WhatsApp na SMS 0785259958 icyo babaza baragusubiza live hanyuma ubwo wabizigaye nutinda ukabura wicara aho zavuge ngo Celeste n'ababimbuzi hari icyo batagufashije uriho neza mahomaho neza Celeste urabona cyane yese ni Samuel Twiringire ikigasa mu Rwankeri rwose tuguhaye ikaze ni ukuri kandi na se turabishimiye kandi ababimbuzi turabishimiye kandi tubari inyuma ni ukuri pe reka dushime Imana yabanye nabo bakaba bamaze imyaka 25 bari mu murimo Imana ihabwa icyubahiro ni ukuri pe bagerageze kuva muri studio banaduhaye na nimero n'utabasha kuzasimbuka ngo ahagere ariko inkunga zo ziba zinyura no ku ikoranabuhanga kandi zikamanza zikabageraho kuko buriya intera bakoze y'imyaka 25 bari mu murimo ni ukuri niyo gushimirwa ndabashimiye rero ni ukuri kandi tuba tubakurikiye ariko bumve ko tubari inyuma nicyo mbasabye kugira ngo baze kuva muri studio baduhaye namba umuntu yazasindika murakoze cyane ndabashimiye turi kumwe undi iyo abagabo twabyaye abagabo bagenzi bacu badukanda umugongo ahubwo banza tugiye guhera kuyakeneye banza rero tugiye guheraho n'abandi benshi bayikeneye babanza uyitange mayize 0788 76 71 26 niyigena Emerecien niwe ushinzwe umutungo wa korali ababimbuzi wayisubiramo 0788 76 71 26 hanyuma wakeneye andi makuru se ko babimbuzi byose ni Emerecien ubishinzwe se cyangwa ushaka kubatumira ushaka kubabwira amarangamutima ye we yaca kwiyenomera iyo yari isabwe yari yashyirwaho ikintu kibikwa hanyuma ushaka gutumira korali nawe birumvikana ko yahamagara ubuyobozi bwa korali nyirizina kumuririmbyi yego hashobora gukoreshwa nomero y'umuyobozi wa korali 0788 75 06 11 yego iyo ngiyo amakuru yose mwahitamo mufasha direct mukambwira muti itariki ntago tuzaboneka cyangwa tuzaboneka mwandika ibintu bikagenda neza cyane byose birashoboka yes hanyuma uwitwa Marakia Tisenga yavuze ati ndabasuhuje muvandimwe korari ababimbuzi ndabakunda cyane cyane hari indirimbo nabishyuje yitwa nimuhaguruke n'ubu sindayumva kuri radiyo bandimi deni gusa ndabakunda kuruta uko babitekereza igitaramo cy'ubushize twari kumwe kandi no ku isabato turi kumwe ati okay sawa ubwo ngubwo ahasigayeweho tuzahurireho bwana Marakia Tisenge w'inyarubaka iruyumba uzirebere ukuntu ibintu bizaba bimeze neza cyane igitaramo hari uburyo bw'ikoranabuhanga kizanyuraho bwana Rutikanga
mihigo mhm dusanzwe dufite umurongo wa YouTube korari cishaho ibikorwa byayo haba indirimbo ndetse n'ibindi biganiro tugira igitaramo kizanyuraho mhm bijya muri ntuzi sanzwe kandika ababimbuzi official mhm uhitugera kuri platform yacu mhm amakuru menshi wayasangaho aho ngaho mutekaje gutshyira notification ryari kuburyo umuntu yavuga ati reka mbiye rya notification irafasha munagakashyiraho on uburyo bizajya hitabibona ndatekereza ko ntabwo bizagera kuwa gatanu isabato iyo notification itaraboneka yego kandi abantu mu buryo n'ubundi dusanga twamamaza iki gitaramo nibira ko buzakoreshwa kugira ngo igere ku bantu benshi bashoboka haba wagira nimero y'umuririmbyi cyangwa se abo tubana ku mbuga zicaho ibikorwa bya korali aho hose nibira ko bazayibona undi muntu udusubiza no niriwe neza Celeste neza nawe n'ababimbuzi ndabasuhuje cyane ni za sifa y'urutare itorero rya Kinzeze korali urayikunda se cyangwa ni gasa mubwira uko nyikunda bivuge nyine ni ababyeyi banyu nateva komera ndakomeye cyane rwose muri urumva nagasa n'ababyeyi banjye abo ngabo kuba ndi muri iri torero mbikesha korari ababimbuzi na Twayisenga Emmanuel baje kubwiriza aho mwuka wera aha abyinjiramo yego hanyuma nawe urabyemera uhita uba umudivantiste umva mbikubwira nari nzi ko nta n'abadivantiste bakijijwe yonge nari nzi ko nta n'umugabo ukizwa ngo agira agakiza ubuhamya rero buriya nubwo ababimbuzi ntugira ngo hari andi mbukuru nasanze nyine hari abagabo bakijijwe bakunda imana ubwo rero ababimbuzi ndabakunda cyane iyo hari iteka imana intege mfukama nsabira ababimbuzi na Twayisenga ubwo rero imana ijye ibampera umugisha kandi ijuru tuzarebanamo ndabizi najyaga ntekereza nabonaga ari bakeya nkibaza ukuntu bakora umurimo iyo ndeba rero rwose manange mba imana irabafata mu buryo bwose rero imana ibahe umugisha murakoze cyane murakoze cyane ababimbuzi rwose imana ibahe umugisha ngiye nkunda ubuhamya bw'umuntu kurusha ibyo nakivugira ku giti cyanjye ntahagazeho rero uyu nta kindi mfite cyo kuvuga uretse gushima imana reka twisoreze ubutumwa kidusoza bwana Rutikanga ubutumwa twaha abadukunda icya mbere ni ukudusengera kuko nk'uko nabivuze umurimo kuri korari ababimbuzi urakomeje turifuza amasengesho y'uburyo bwose ikindi turararikira abantu kuzaboneka mu gitaramo kandi turizera ko ibyo twateguye bizagenda neza kandi abantu bazataha bishimye ngira ngo nicyo ngicyo navuga ndagushimiye cyane Rutikanga umuririmbyi muri korari ababimbuzi yo ku Muhima turabifuriza kandi ko mwazagira igitaramo cyiza cyane murakoze arakoze cyane Thierry Rutikanga Charlotte musabye imana uhagarariye abanyamuryango muri kano kanya umwanditsi wabo yesi ngaho bwira baba babandi bose n'abandi utazi burya butazi nibo benshi murakoze cyane njyewe icyo nabwira abanyamuryango bakunda korari ababimbuzi yaba abo tuwe tuziranye duhura umunsi ku munsi yaba abakuru ubwo babona twandika wenda tutaranahura nuko iyo umuntu kera nabyirutse umuntu ukunda undi yaramugabiraga banyemerero baze tujyanemo kuri iriya tariki ya kera z'ukwezi kwa gatatu tugabire ababimbuzi tubereke ko tubakunda ni igihe cyo gukomeza umurimo gisa nk'aho ari nacyo gihe cyo kuwutangira dukore iyo bwabaga dushyiremo imbaraga nyinshi zishoboka tubafate mu bitugu cyangwa se mu mugongo tubafashe amaboko mu murimo bafite kuko nkanjye murabona ndi umudamu ntageganya ko korari zigera hari akarongo mpagararaho ariko mu bushobozi mfite ndagerageza kubereka ko mbakunze rero ni umubare mutoya
ariko ukeneye undi mubare munini nyuma ya baririmbye banditse mu bitabo n'akorari rero ndisabira abanyamuryango kuza n'imbaraga zose zishoboka zishoboka ariko ninkubwira ngo zishoboka niko vibaze imeze neza uwumva ngo zishoboka ntabwo nzi ahubwo ikofi kereka ari amafaranga y'amanyamahanga ubundi ngira ngo mu ikofi ntago byavamo cyane tugerageze dushyigikire korari ije mu murimo ifite imbaraga z'abanyamuryango kuko turamaboko yabo kandi Imana iduhera umugisha iratubashisha n'undi wese uri bubigambirire akavuga ngo nkeneye kugira icyo nzakora ku bwakorara ababimbuzi nzi ko iyi minsi isigaye Imana izahaza kwifuza kwe kandi kabimushoboza ndabyizeye murakoze cyane ndabashimye cyane Charlotte musabye Imana umunyamabanga w'abanyamuryango ba korari ababimbuzi wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu Yes. Moyize. Ezi ndirimbo muzaziririmba sinzi playlist muzakoresha kuri uyu munsi. Kuko tukwiriye kumvamo mu myaka 10 hari mizakunzwe mu myaka 15 hari mizakunzwe. Uyu munsi hari zikunzwe. Cyangwa mwateguye indi album nyirizira muzafigeza kuri. Ngo ari album irahari kandi nta nubwo nge nigeze mbona nizanzwe aho bazishyize kuko zose zarakunzwe ari zakunzwe kurusha izindi ibyo ni bisanzwe ni amahitamo nyine y'umuntu ariko ujya gusaba na wasaba ku mpamvu y'umutima we rero umunsi tuzakoresha indirimbo zihwanye n'igihe kizaba gihari nk'uko twatoranyirije abazaba dukurikiye n'abazitabira igitaramo turashima cyane abantu bose bafite uruhare mu gikorwa dufite na radio ijwi ry'ibyiringiro irimo kuko uruhare rwanyu ni runini muri ibi bikorwa by'ababimbuzi Imana ibahumugisha urakoze cyane abanyamuryango ntabwo uriya munsi ari umunsi wo kubasaba ubufasha ahubwo ni umunsi wo kwakira impano bamwe batangiye kuzizana birimo kutugaragarira ku buryo rero uwo mugisha Imana yatanze ikawubanyuzamo natwe ukatugeraho ugomba kutubera imbaraga zituma dukomeza umurimo hirya no hino dufite abantu benshi batugaragariza ko batwiteguye mu ntara zitandukanye nk'uko nabikubwiye batangiye kutwoherereza imibare y'abazitabira kugira ngo turusheho kunoza ibirori umunsi rero ni umunsi ukomeye kandi uzi ko abanyamuhima basanzwe bitabira bakongeraho abanyaremera bakongera abantu bo hirya no hino ibintu bizaba bimeze neza reka dukomeze tubisengere imana izaduhe ibihe byiza imana izaduhe ibihe byiza bizagere neza ndagushimiye cyane Muyize Nzabandora perezida wa korari ababimbuzi kuba mwitabiriye ubutumire bwa radio ijwi ry'ibyiringiro imana ikugirire neza murakoze cyane amen twamamaze urumva ko biteguye neza cyane ababimbuzi mu ndirimbo zitandukanye bagiye baririmba bazaririmba n'izindi bateguriye uyu munsi nyirizina hari nk'ibise yaraduhetse muzayumva kuri uwo munsi the Caribbean Choir Ministry korari nziza cyane yari Kigali Bilingual Church uzagire uzabyirebera korari abakurikiye Yesu ni korari nziza cyane ibyo sindabitindaho murabizi bazaba bari bazaririmba Life Family yo ku Gisenyi bazaba bahari kandi bazaririmba babwire Yesu bazaba bahari kandi bazaririmba mu biganza byera izaba yaturutse Rusizi bazaba bahari kandi bazaririmba bizagenda neza Imana izabibafashemo yes akandi kantu gato tutabura kongeraho ngo turangire neza abantu neza Kigali Bilingual Church ahiherereye kuko ngo uramutse uve Nyabugogo watega imodoka igiremera ukaviramo ku cyapa cyo kwa Rando hanyuma uramutse wanyuze uyu muhanda wa Rwanda X wagenda wagera kwa Rando ugahita umanuka ugahita umanuka ushatse wamanuka n'amaguru rwose ni hafi rero bumve ko ari Remera ndetse ku rusengero rusanzwe n'insengero zikinyarwanda ikinyarwanda uzaha ikinyarwanda kiri ntazaburaho icyongereza cye urakoze cyane uzaca sonatibe uzaca sonatibe nawe birumvikana ko azazamuka akaviramo hariya kuri RTC kuri kaminuza y'ubukerarugendo hariya RTC sonatibe uturutse iburasirazuba akazamuka yego nawe yaviramo hariya nyine aho bita ku gisimenti ugahita ufata agahanda k'amabuye iburyo bwawe iburasirazuba azaviramo Remera azaviramo Remera ku gisimenti Remera ku gisimenti nibyo nibyo nzamusiga mu giporoso
yaba tayamazemo yaba ageze mu giporoso nyine yaba itike yaba yiciyemo kabika n'amo kiri ku kidive okay yego ubwo se ibindi bazashaka abamotari bazahabageza uzajijinganya zavuga ati mungeze ku rusengero rw'Adventist Remera Remera bizabihagije n'ayandi mayobera okay asante sana urakoze hanyuma reka twumve ko ari ya Maria yari ya kwitorero rya Karemure mu ntara y'ivugo tumwa gikondo nayo yakoze igitaramo cyo gukusanya inkunga yo kubaka urusengero cyagenze gute mu mboni zabo mu mugendekere ndetse niyo nkunga mu mitangirwa yabyo n'ibindi n'ibindi ndi kumwe nabo kugira ngo tuganire aho turi kumwe na perezida Nyandwi Marte kaze kuri radio y'ibyiringiro mu kiganiro impano no kuramya urakoze cyane turashimiye cyane radio y'ibyiringiro ko mwatuzirikanye by'umwihariko muri iki gitaramo twagize gitaramo cyateguwe na korali Amaria reka duhera aho ngaho Amaria ubwabyo n'icyahari ni ururimi rutari urwacu Amaria ni ijambo ry'igiheburayo ntagari ikinyarwanda ni ijambo ry'igiheburayo risobanura muri make bivuze mu cyongereza nibwo byumvikana cyane ni promised by God cyangwa abaha amasezerano n'Imana nicyo iryo zina rya kwa rivuga ubwo uri bishinye muri bibiliya biboneka he Amaria ubundi ni izina ryakunze kugaragara mu bisekuruza by'Abisiraheli cyane cyane mu muryango w'abakomokaga kuri Lewi iyo usomye mu bitabo byo mu isezerano rya kera mu bitabo byo ku ngoma usangamo iryo zina Amaria mu bisekuruza by'Abisiraheli none Marte ikitaramo rero mwateguye niki cyatumye mugira umutima kwanza mu byukuri korali Amaria nka korali isengera ku itorero rya Karembure icyatumye dutegura iki gitaramo ni umurimo ukomeye urimo ukorwa ku itorero ryacu rya Karembure umurimo w'inyubako turimo turubaka urusengero kuko urwo twari dufite ni urusengero rutoya ndetse rutakijyanye n'igihe kuko rurashaje n'urusengero tukijyanye n'igihe ku buryo tubona ko urusengero rukeneye ku itorero rya Karembure kuki mwahereye aho ikinangaje nuko ngo nta ndirimbo mwari mwakora birashoboka kwenda ko ibyo mwakoresheje kugira ngo mutegure iki gitaramo gutumira korali kuzakira n'ibindi byose nabonyama tent intebe wenda mwashoboraga kuba mwabikoresha mukajya muri studio ariko mugavuga muti no twe turahera ku gitaramo cyo kubaka inzu y'Imana icyo bivuze kirakomeye cyane kuko urebye uburyo urusengero rukeneye kuri itorero ntago byadukundira nka korali gushyira imbaraga zacu mu gusohora indirimbo mu kwiterandere cyane rya korali imbere ahubwo tubona ikijyanye n'urusengero kuri itorero ari cyo kintu cyihutirwaga cyane nubwo nawe ari umushinga dufite imbere ariko tubona ko wihutirwaga cyane ari ugushyira imbaraga kuri iki gikorwa cy'inyubako kirimo kubera ku rusengero rwacu rwa Karembure urakoze cyane turi kumwe kandi n'umutoza wa korali yitwa Edison Ntakirutimana iki gitaramo rero mwagitumemo izihe korali kandi imigendekere yacyo muyibonye mute murakoze cyane banyamakuru baradiye ijwi ry'ibyiringiro igitaramo cya korali Amaria twakibonye neza twacyakiriye neza twatumiye amakorali agezweho amakorali abantu benshi bakunda korali kugana Yesu abantu benshi barayikunda baje kudufasha mu gitaramo cyo gutera inkunga urusengero rwacu rwa Karembure kandi byagenze neza cyane uretse kugana Yesu nta zindi korali se mwari kumwe nazo nizihe twari kumwe na korali abitangiye inkuru nziza y'igikondo nayo yadufashije kugira ngo dushyigikire umurimo w'Imana biciye mu gitaramo kugira ngo urusengero rw'Imana ikarembure rubashe kubakwa n'ubandi zo korali z'abashyitsi mwari bari kumwe nizo korali z'abashyitsi twari turi kumwe bafatanije na korali Amaria abitangiye inkuru nziza na kugana Yesu Family Choir nizo korali z'abataramiye byagenze neza byagenze neza cyane wabonaga abantu bitabiriye ari benshi bafite ubwuzu kandi bafite n'umuhati wo kubaka inzu y'Imana none se uwo muhati cyangwa se no kugira ngo batere inkunga icyo gikorwa byo mwabonye byitabiriwe gute hari nubwo imibare yose mutarayigeranye bo byitabiriwe neza abatumiwe baje kandi bakoze icyo bakagombye gukora twishimye cyane nka korali Amaria kuko twateguye igikorwa nk'iki kandi tukabona cyagenze neza bitewe n'umusaruro twe twabonye nubwo twabona imibare ifatika ariko amaso araduha ko ibyavuye muri uwo musaruro ari byiza cyane kandi bishimishije
ati byavuyemo ni byiza kandi birashimishije dukwiriye kuba tubishimira Imana. Umukuru w'itorero mukuru ni Jazo kubw'Imana nawe yabanye n'iyi korari muri iki gitaramo cyose. Ndabanza kumubaza ngo igitaramo yakibonye ate, hanyuma tujye no kuri uyu mushinga nakuvuga ko uremereye mwazamuye. Amaya ni korari nziza kandi ivutse vuba muri itorero, yashyize imbaraga nyinshi rero kugira ngo urusengero rwubakwe rwanga ikarembure vuba. Ubwo ni ryari ko vuba? Ni ukuvuga ngo twavutse mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka ushize wa nasi, ubwo mumaze amezi angahe? Umunani. Yego, amezi umunani. Mukamwatubwiye igitaramo kiremereye gutya? Yego rwose, korari imaze amezi umunani nanjye nyibamo, nongirije perezida kandi rwose tubona ko iyi korari hariyo izatugeza kuri itorero ryacu. Ku mujyanye rero n'umushinga ubujyanye n'inyubako y'itorero rya Karimbure, uru rusengero rufite bijingana iki? Rushobora kuzaba rwakira abantu bangana iki? Rugeze hehe? Abizera bari kwitabira gute uyu mushinga? Ibyo byose, urusengero rufite bije ya miliyoni 350 kandi tuzi neza ko rwose zizaboneka kuko ibitangaza Imana kubikora. Nk'ubu fondasiyo yarangiye kandi tugeze ku kijyanye no kuzamura inkuta z'urusengero. Igitaramo cy'umunsi cyakigamije kugira ngo twubake urusengero ku nkuta zarwo kugeza kuri rento cyangwa aho amadirishya agarukira. Rero nk'uko nabonye imboni z'abantu baje bitabira igitaramo n'ubwo bitanze, nizera ko twarimo dushaka miliyoni 20 nibaza ko hari icyo cyakozwe nubwo tutatwamenya imibare neza nyirizina yatanzwe munsi. Urusengero ni rwuzura ruzaba rubasha kwakira abantu bangahe? Urusengero rwuzura rubasha kwakira abantu bageze ku 1000. Bose bicaye neza rwose, 1000 kizajyamo cy'aba bantu. Ko mwateguye umushinga uremereye? Ni umushinga ntabwo ndibwira ko mutari abantu 1000 ubundi. Abizera banyu muri bangahe? Abizera bacu turi nka 400. Abizera ubundi banditse mu itorero ni 320, ariko turi kumwe n'abana nabo bageze muri 320. Abana ntacyo bakora ariko? Abana ntacyo bakora ariko bazasengera mu rusengero. Navugaga ko umubare abana 1000 bazaba babasha kujya mu rusengero muri kimwe cya gatatu cy'uwo mubare. Navuga ni mwateguye umushinga uremereye, ariko kandi n'imbizi uvuga uti kubwo kwizera bizagenda neza uyu mushinga. Nge nawe navuga kuremereye kuko insengero zose zagiye zubakwa kandi abantu bavuga ko ziremereye. Natwe rero duterura umushinga wo kubaka urusengero, niza ko Imana ihari izadufasha urusengero kuzura, kuko muri fondasiyo yatanzwe mu gihe gitoya kandi turayubaka. Kandi fondasiyo irahenda burya cyane? Irahenda pe. Muri iyo urusengero bamaze kubona fondasiyo, urusengero warwuzuye. Rero kubwo gufashwa n'Imana kandi n'ubuyobozi bwacu bw'itorero, ndabizi ko bazadushyigikira urusengero zuzura. Kubwo kwizera ni ikintu gikomeye cyane. Abizera 1000 bakajya babasha kwicara hano bagakora n'igitaramo, urusengero rujyamo abantu 1000 barushobora no kwakira abantu bari hano, abantu bagakurikira igitaramo kimeze neza cyane hano muri centre ya Karembure. None se perezida, hari indi mishinga yindi ubwo mwamuri gute kuko no kujya muri studio birakenewe ahari cyamuzajya ari urusengero rwuzuye? Iyo mishinga nayo turayiteganya. Akorari Amaria, turimo turatekereza uburyo twatangira kugenda dukoresha indirimbo zacu, ubwo birumvikana tuzahera kuri audio yazo. Turabiteganya rwose, hamaze kuba iki gika cy'iki gitaramo. Ni umushinga turimo gutekereza ugiye gukomeza muri ndetse mu kwezi gutaha kwa kane. Turawutangira gahoro gahoro gukoresha indirimbo zacu. Ndagushimiye cyane perezida wa korari Nyandwi Martin. Yego. Ndagushimiye cyane umutoza wa korari Amaria Edizo na Kiruta Imana. Urakoze cyane. Namwe murakoze, Imana ibahe umugisha. Ndagushimiye cyane umukuru w'itorero mukuru Jazo kubw'Imana ku itorero rya Karembure mu ntara y'Ivugabutumwa ya Gikondo. Murakoze cyane, nawe ndabashimiye. Niyo mufasha Louise dusanzwe tumwumva abwiriza mu mavuna hirya no hino kuri Radio mujya mumwumva n'ahandi mwagiye mumubona, ariko burya si ibyo akora gusa, ahubwo ni nawe musi yayoboye igitaramo cy'uyu munsi. Niyo mufasha Louise, ndabona umwenyura amakuru iki ku mutima hari iki? Mfite ibyishimo byinshi, ndanezerewe kubw'uko igitaramo kigenze neza hano i Karembure. Natoranijwe kukiyobora ariko numva nsa n'ufite ubwoba. Ndashimira Imana ko yampaye imbaraga bikagenda neza. Imana ihabwe icyubahiro. Ufite ubwoba se umuntu usanzwe ubwiriza wumvaga igikomeye ari? Nari nsanzwe mbwiriza ariko ntabwo nari nsanzwe nyobora ibitaramo kandi bikomeye. Iki gitaramo gitangazwa, baravugaga ngo i Kigali hagiye kubera igitaramo gikomeye.
noranijwe kukiyobora narasenze cyane ndashimira imana ko yambashishije amen nikos igitaramo rero kibonye ute ngendekere yacyo nk'umuntu wabikurikiranaga umurongo kundi igitaramo cyagenze neza twagize korali ziririmba neza twagize abashitsi beza batanga inkunga yo kuba ku rusengero mu byukuri umutima wanjye ufite ibyishimo byinshi korali zaririmbye neza zaririmbye neza cyane abantu bitabiriye uko mubyifuza reka nkubwire twateganije intebe nyinshi zishoboka ariko intebe zicaweho abandi barahagarara baraje kurenza uko twabitekereza imana twayishimye cyane nabandi wabafasha kubayobora ibitaramo nk'ibi cyangwa se bifite n'izindi ntego zitandukanye cyangwa nuko ari hano ari iwanyu gusa wenda uvuga uti ni umwihariko hano ntabyo yongeye kubwira oya ntabwo ari umwihariko w'uko ari iwacu gusa ni umwihariko w'uko ari umurimo w'imana iyo ari umurimo w'imana mpamagariwe nta zindi nzitwazo nshyiramo mba nzi yuko ubwo umurimo ari uwayo ibindi irabinshoboza rero haba hano haba n'ahandi imana nimpamagara gukora nzavuga nti aho nzahamagarwa niho nzishimira kujya uwakenera nimero yanyu kugira wenda mujye kubafasha mu mavuna mu materaniro n'izindi gahunda yakubona kuri iyo nomero Louise nimero nkoresha ni 0788 64 75 38 urayisubiramo 0788 64 75 38 arakoze cyane MC w'iki gitaramo cya korali Amaria yafatanyijemo n'izindi korali bashaka inkunga yo kubaka urusengero akaba n'umubwiriza ukora mu mavuna hirya no hino turabashimye cyane kwa muganira na radijwe ry'ibyiringiro murakoze cyane imana ibaho umugisha murakoze pasiteri Serize Mwangaza niwe umuyobozi w'intara ivuga ubutumwa Gikondo nawe yitabiriye iki gitaramo pasitoro tubaha ikaze kuri radijwe ry'ibyiringiro mutubwire uko igitaramo wakibonye cyane ko mwanateranye no muri gahunda ya mu gitondo murakoze kuri radio ijwi ry'ibyiringiro aha turi ni ku itorero rya Karembure akaba ari itorero rimwe mu matorero atandatu agize intara y'ivugabutumwa ya Gikondo ikaba ari intara iri mu murenge wa Gikondo mu karere ka Kicukiro ku bahazi neza aho bita kuri Merezi ya kabiri ni nayo icyicaro kiri aha rero turi i Karembure ni rimwe muri ayo matorero agize iyi ntara akaba ari itorero yari rifite urusengero rukuze ariko umwaka ushize bakaba baragize igitekerezo cy'uko twakubaka urusengero rushyashya kwe n'ahantu hari site nshyashya ubona hari amajyambere ubwo rero n'imana yacu ikwiriye gusengerwa ahantu heza murakoze kuba bavuga bati reka twa kurusengera ahangaha nabonye ni santere iri gutera imbere ni hafi ya kaburimbo nabonye amazu y'abantu bigaragara ko bateye imbere benshi bari kuva muri Kigali ndani bazamo hano niki burabwira bizera ba hano kugira ngo hari hatagira utinya tujye twumva ngo hari abantu bubaka bamwe ngo bakaba bimutse kusengera aho bakazagara kusengera rwuzuye ye birashoboka ko hamwe na hamwe koko abizera bashobora kwimuka bakazagara ku rusengero rwuzuye ariko burya uko bigaragara hano ikarembure nabizera bubwabo bagize icyifuzo cyo gutangiza urusengero ikintu kigaragara rero hano ikarembure nuko ahubwo benshi baza batura muri iyi site nshyashya ya Karembure nibo ubwabo baza hano ku rusengero badusaba batari ko inyubako igeze hehe n'ahantu nageze mu mwaka w'2017 nyuma ya covid ni itorero ryagiraga umukuru w'itorero umwe rikagira n'umubitsi w'itorero umwe ariko uyu munsi tuvugana abatuye muri site twaje kumenya ko bahasengera basengeraho mu gihande turabararika baraza tubasaba inzandiko barazizana ubu nabizera bashimwa ubu ni itorero rihagaze mu bizera 300 bakora neza kandi bahagaze neza ariko bafite n'abayobozi ndavuga bakuru b'itorero 8 rero ni kitaragaragara ahubwo buri munsi duhora twakira abizera bashya batuye hano muri site bavuga bati natwe ni muduhe inzandiko nicyo gitangaza nayonye kandi no ku rundi ruhande Celeste nabwira abategeye amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro hari igitangaza nta hantu na hamwe nigeze numva ku isi inzu y'Imana yigeze itangira ngo yere gusoza uhereye no kuri Salomo kugeza na n'uyu munsi icyizere rero kirahari ni ugutera intambwe uko bashobojwe n'Imana ariko nzi neza ntashidikanya ko yatangiye umurimo muri bo izana gusoza muri Yesu Kristo bizaba na byiza turaritse abayobozi bacu bagashyiraho ibuye ry'ifatizo kugira ngo tuzamukane muri uwo murimo nabo kandi nzi ko Imana izadushoboza
Deka tukushimire cyane Pasteur Serize Mwangaza umuyobozi w'Intara y'Ivugabutumwa ya Gikondo mu kiganiro Imana no kwamitsa abashimye. Murakoze cyane namwe Imana iduhane. Barakoze cyane Maria Korari yahari akwitorero rya Karembure abantu bora kwitorero riri ku kurari mera neza bari kuba kurusengero rwiza runini rushobora kuzagira rwakira abantu igihumbi amva ko ari ikintu kiza cyane ubwo rero igitaramo bakoze cyatanze umusaruro mwiza izina ry'Imana rihabwe icyubahiro bagize neza mukunzi wa radio ejwi ry'ibyiringiro rero andi makuru tuzagenda tuyagusangiza n'ubutaha tukubwira ko Kigali ababimbuzi korari yo kumuhima igitaramo bise yaraduhetse kizaba ku isabato tariki ya 9 z'ukwa gatatu 2024 bati muzaze tuzabane. Bahanga twagezeyo urugendo bagombaga kugirira i Burundi ntabwo rwakunze bitewe nuko imipaka ifunzwe ariko kandi ngo gye bizagendera neza bashobora kuzajyayo kandi bari gutegura ivuna mu mpeki iyo ni kuganiza family kwa ya yakozaniye amashusho y'indirimbo yitwa Yosia bati buri meza biri byibura tubageza hino indirimbo. Ikigali Amaria kwaya yo kwitoro rya Karembure mu ntarivuga twa Gikondo yakoze igitaramo cyo gukusanya inkunga yo kubaka urusengero Kigali n'ubundi kandi korari umuryango wabungiri yo kwitoro rya Gisozi mu ntarivuga twa Mwima izanye amashusho y'indirimbo zaburi yo gushima mu karere ka Kirehe twageze Fredy sorry aba ntabwo twabashije kubabona twabahamagaye ntibyakunda hanyuma mu karere ka Rwanda ahubwo korari ingabo za Yesu yo kwitoro rya Bukomero mu ntarivuga twa Byimana yishimiye umusaruro w'abantu 16 babatijwe mu ivuna yafatanyije n'itorero gukora. Hanyuma kandi mukunzi wa radio ijwi ry'ibyiringiro twakiriye umuririmbyi akaba n'umuhanzi Valence Mugabo atuganiriza ku ndirimbo nshya yakoze ayita umudendezo Nyagatare kandi tuzagirayo ubutaha twumva umuhanzi Jean Bosco ku ndirimbo yahimbye yitwa Amateka. Hanyuma kandi n'ibitekerezo byanyu byaje abantu benshi baravuga bati baririmbyi mumenye ko umurimo w'Imana muri gukora umurimo ukomeye mureke kufata nk'ibintu biraho bisanzwe musa nabitemberera kuko muzabibazwa igihe mwabyitwaramo nabi kandi muzabishimirwa igihe mwabyitwaramo neza. Mwakoze cyane kubana na radio ijwi ry'ibyiringiro Imana ibaho umugisha nanjye twabanye nitwa Celestin Habimana ugira ijoro ryiza salamu shalom. Nimwubahe Imana muyihimbaze muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko turamuramya Uwiteka Mana nzima dukwiye gukoresha impano zacu turamye uwaremye byose yewe ndashaka kuririmba imbira Yesu nzakoresha impano mu ndirimbo mu mivugo kwandika ibitabo ndetse no gushyira mu ngiro ibyo tuvuga ntugacikwe n'ikiganiro impano no kuramya kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 no kuri application ya TuneIn ijwi ry'ibyiringiro 106.4 FM Kakakawe kumusajikare Kukuri kira nisigani yo Imano no kuranya.